abazungu bavuga ko twatangiye kubona abazungu baratumye ubugihumure abantu bavuze batatu none turumva impamvu ku bugihumure ariko ubu ndemeye nkibona iyi foto ya Musanze ya visite Musanze hari icyo mbiziho ntago bizi se kandi ntago byibuka ntibajya babyambara se mutara mu marakana ntago byibuka none se icyo nibaza proje ntago byibuka oya nyamara arigerega umuntu aba yagize atya atabyumva neza yes iyi proje ntago yibuka mutara mutwasanze marakana afite ibintu ari gukora mu gutya oya ari kuyitegura yanditse visite Musanze cyari nabwino oya ariko icyo gitekerezo bamugenda cyumvise ariko sinibuka ngo ni hahe byagenda kwari iwawe rero kera se nekereka ari yarimo nakwereka bwa ati muri umwaka utaha visite Musanze bise byibuka eji zigebibagirwa bingana gute ariko bakuze koko ahangaha handitse setrafe hari handitse setrafe kuko byanavuzwe ko Musanze akarere gashobora kuba karakubye n'amafaranga ahubwo bagiye no kwacwa na radibi amafaranga bazakura mu bukerarugendo yes noneho uzi ko i Musanze hari ibigo by'ubukerarugendo nk'amahoteli n'ibiki byose birenga 50 nabyo byakwiteranya cyangwa cyakomitinze miliyoni niba arebyire ebyiri buri kigo kandi n'amahoteli byose ubaze birenga 50 buri bose batanze miliyoni ebyiri amikusi hoteli ya Trump hari hari mu birunga bahari ibigo bisaga 50 uwitwa harya ngo yitwa miliyoni 100 zahise zivamo Adeyinke aravuga ati noneho nzazikubita ubwo mbonye abazungu bazajya bampa amapasi Adeyinka uyu nguyu Salomon yitwa ndiri Salomon Adeyinka uyu nguyu aravuga ubwo se ntari mu bagize nk'ibitego byinshi mu Musanze nabo rero bakwiye kwambara nk'akajezi nk'udukabutura inde abakobwa ariko oya ntabwo yifuni nawe tujye nakusubiza n'abari smart ngo nabakobwa b'ikigali bagiye ariko bisana ngo mu gupresenta amajezi harije babanza kwerekana ntuzo t-shirt gusa nyine ariko kwanza n'amakabutura niba akunda kwemera kwerekana oya ama ni myinshi zitandukanye yingiri mu zitari nziza nibyo ni bintu ariko ari zindi nziza nge nabonye niyo bayikatira hejuru kabisa ariko bakaberekanye jezi bana uyu mwataka kwemera jezi ya nyayo ya Musanze izambara niyo hagati y'umukinyi Adeyinka away ni gihe buriya ahubwo ndabona biganye Kiyovu ibara ryayo nta kiperwa igira ibara habaho design none se Liverpool yiganye mana yo kumutuku cyangwa yiganye rwose uretse ko nibara nango ikipe ya Musanze urabona ko originality yabo irimo yo muri na jezi y'umutuku kuri ya Musanze dusanze tuzi none uramweru nyine mu gihe bagiye gukinira hanze uretse kuri ya jezi y'umweru hari abantu benshi bavuze ati tuzayambara atari kuvuga ngo ni ya Nvango dufana na Musanze ni nziza pe urusengero yeah no no jezi ni nziza cyane kabisa n'umutara mu kazi wa hari igikondo avuga ati ewan hashye nuko akorera i Musanze uwimbere se avuga ati nabonye aka video bari kuzi presenta ndavuga aka video nakunabonye eh boko mana magnifique turatimana ntabwo yakabonye akabonye he kwa Muzero Lorenzo ariko Trump ndamwenyera ndamwenyera Trump twishimire preside ni mwa president nemera cyane. Ya mbere mu kipe z'uturere. Ehe, wayihigase. Ubundi yajya gikanderaho mbere, ni yari bugesera. Ayoboye ikipe ya karere ifite ubushobozi bwo gutwara championnat. Oya. Ntabwo. Kuko ubushize yashatse kuwa gatatu kugira ngo akange. Ah. Ubundi kindi giye kaba yarashatse kuwa kangahe. None wari kambabwiza ukuri. Eh. Bara abanyayirigwe. Abahize. Ariko se wamba bari ukama ifuti imwe. None bari we waje kuwafata kuri ayo aeroport. Uyu se? Nese abanyayirigwe barabahishe. Oya numwe ko nabonye nabonye batangiye imyitozo ko nta munyayirwe twabonye oya banyirwe se ko ari abaprofesionnels baza muri rwose bagatera amashuri nyine uyaje kumufata ku kibuga cy'indege ari he nyine oya munyayirwe cyakoze arahari ari Musanze none kugira ngo byumve ni Trump wabinyibwire kandi Trump ntagajya beshya mu buzima sindo mwumva beshya kuva na Trump ati ikipe igomba kwatejwa n'amazungu yavuze harimo abazungu ati umwe yarahageze umunyayirwe oya sindamenya aho nabicurika ushobora gusanga umunyayirwe ariwe wahageze umunyakurasiya ari utarazi cyangwa se ari umunyakurasiya waje ariko umwe yarahageze nkwambwirakazi abazaza undi wabonye hariya mu visite Musanze sha sami visite Musanze uri kwibona he none wabivuzeho nk'akantu gatoya hano bimeze bite bigenze bite ibyo bisarubeti uzanye ntabwo ubona visite Musanze hariya wese wese meze bite meze neza kabisa i Musanze ko muri meze neza
visit Musanze. Kano kano kingaje. Oya nakano keza. Gusa icyo Musanze igomba gukora wenda tuvuye muri ibyo byo ku by'amakabya nkuru wenda nashyira musibyo kate na makabya nkuru buryo ikipe ya gatatu. Ariko umuntu nka president nabo yakubeshya kwanza. Nta ndugara makabya nkuru president niba bikubwiye ngo hari abantu bahari urumva ntago yakubeshya. Wenda bashobora kuza ari babiri umwe nta wenda bakabonamo umwe wenda ni ureyishishe. Ariko no gutinyuka akabivuga nuko abaswa ari yo projet. Noneho niba ikipe yarabaye ya gatatu mu gihugu. Yakubona igikombe bigezaho biranga nyine nkuko n'izindi kipe zikubana. Ubu ngo butwahitegaho iki se zitaha. Si igikombe cy'amahoro cyangwa cya champion. Bito ariko nuko yabaye yibatse. Ariko yanagishaka. Cyampa iyi kipe ifite amituriye. Yagishaka kagitegura. Yagishaka kagitegura. Negasoje yaragitwaye. Hagaturunwa k'umusanzu. Ntabwo turuvuga Musanze ntabwo turuvuga. Hagaturunwa k'umusanzu. Niba ari nka cyakindi cyagasoje yatwaye nacyo yagitwara. Reje Musanze ariyo gushaka imyanya myiza ariko igikombe cyo biragoye. Oya ku gikombe imyanya myiza harabatabonaga ko bidashoboka kwitabya gatatu mu gihugu za police ziri guhatanira kumanuka. Na police yamanutse. Imitatanira ku Musanze ko naka video se ko rifu cyangwa ni foto. Ara ka video ya magnifique akabona. Uka dushakira ariko tukivuga ibyo makuru atandukanye nibutse abantu bafite abana hasigaye myanya 15 hamaze kwiyandikisha 35 mu myanya 50 y'abantu bagomba gukina muri vacances era kwa Miroplast. Hari igikondo hari stade bita Miroplast yo kwa Mironko. Witwa Christian arimo kwakira kwandika abana. Ababyeyi ubwo nibo bandikisha abana bavuga batabana muri vacances muzabigisha umupira. Mu bubigisha bashyira time table vacances yose bazasoze bamaze kumenya icyerekezo. Abatoza baza bari tayari. Umwana we mujyana kine football. Ni football gusa. Christian arimo kubandika imyanya 15 hasi 35 yarabonetse hasigaye hamaze kuboneka imyanya nuko ngo amaze kwandikisha. Ni 35. Ubwo urumva imyanya yagiye rero sigaye imyanya 15. Abantu rero tubahe nimero ya Christian kuko ababyeyi benshi ndabizi ko zaba bitwa. Ubwo ubwo none baranabyumva ko nibizama benshi barabisoje bari gutanya gutekereza ku passion z'abana babo. Muri 07 nimero ni 07781794394 ndesubira muri 07781. Mwandike neza mu babyeyi 07781794394. Iyo video twarimo tubonaho ni video y'aba bakobwa beza n'uyu mukinnyi w'intarumikwa. Ariko mubona uramukinnyi abona adasa nka ni Elija. Ariko yitwa Adeyinka. Nagatente ibintu ukagira. Ko hejuru ni Helena. Ariko hari amasukura mikosi se kumwe no kuzamuka muri hoteli. Nta garamikosi. Ni hese? Sinazi ariko mikosi se. Nyamara nyamara. Na mikosi zane? Mu gikondo. Eh, uri yose. Namikusi. Yarogo yabo yuhanze bisenyibona. Ino ni hoteli ya mbere hari muri Centreville musa. Hoteli ya President Trump. Reka da. Ni 18 iki cyumba cy'amake. Amenye numva se ko ari n'ibihumbi bingahe. Ya hari muri by'amadorari bavuga. Special suite bizira hari hari. Ya namikusi kabisa. Nani. Ndiko ndaravuga ati. Ariko se. Hites. Uyu wese ntabwo bose n'abaporo muri protocole ya Musanze. Uwo buramo witwa Teddy. Teddy ntumubona w'inzobe ukunda kuba. Ndamuzi ukunda kuri hari. Ni wo buramo. Bafite abari bameze neza kabisa. Cyane. None abantu bajyaga bibeshya ngo urumva ngo abantu basobanutse ngo baba ngo Kigali. Reka reka Kigali. Oya no ku nkengero barahari. Nzara yana gukubitira muri Kigali udafite akazi. Ariko hanaza Musanze dollar Jean Alikide. Cash zira ziribunza. Aha ni kuramya ikosi ntonyabye. Yanga ibyo rero ni Musanze ubwo tuyifuriza amahirwe masa umwaka ushize yatanze. Yatanze show. Kandi maze imyaka nk'ingahe itanga ubutabera. Nta itari insina ngufi. Amakipe menshi arabizi. Apeli igeze kuhagwa urabyibuka igitego cya wa Mutarama uhoze ukina muri Reyo. Biryoshya ya shampiyona. Umwaka ushize wari wabanjije ushize ndumva ari Kiyovu yahaguye. Umwaka ushize nabwo si ntabo z'amakipe menshi yahaguye. Kandi zitwa tukubwira ngo uvanemo amarangamutima ugurise jezi za Musanze. Ukuremo amarangamutima. Hari abafana ba Musanze baba i Kigali hari? Barajize. Ndijize. Abafana mukuru. Abafana mukuru ariko aka jezi nk'aka nakamba. Eh cyane ni keza. Visit Musanze. Eh. Niyo simbuye se traf. None se. Ntabwo turamenye neza. Amabara se nayo Musanze. Oya ariko harimo umutuku. Harimo n'umutuku. Wowe ndabona ari Musanze. Harimo n'umutuku. Umutuku n'umweru.
Uretse ko icyo harimo n'umutuku wa mukinyi adinka uretse ko icyo nabonye cyo ni musanzwe ko niyo nyine ariko hari ko basubiye ko nahoze ngira ngo ni Anierije oya no mukinyi w'umunyanijeri ukina hariyo munyanijeri n'umunyagana ukinamo na Deinka urasa Deinka se yitwa Diego ye avuze umupira mwishi Solomon Adinka akina ku mwanya se no mu wing akina muri poste zero offensive zose ku ruhande ariko akina hose ariko ni gisimba uyu yarakinaga ntabwo ni no kutoro yafashaga musanzwe ahubwo niwe meri zuri nyine wa musanzwe nyamenye ka kanya Afrika yepfo gacenga cyane bakita retabo arakarusha uyo oya gukina kumenya baro retabo arabarusha bose arusha ariko ndabwo gutanga umusaruro very productive ne Solomon Adinka ubona ko batanagize ntuza kirize cyane ya Peter Barava kuva yahava Adinka yakoze ushoka byose bita Adinka nibyo rero nibyo niwe numvise se muri test muri leyo wakoze test muri leyo noya muri Rayon Sports wabona gukina match ya APR oya ikarikari wakoze test muri Rayon Desire muri Marine oya umunyamahanga wo muri Musanze muri Musanze kusabitinyuka cyangwa uva kwa Trump iwa w'amafaranga ukaza mu butayu watinyuka mu butayu bwa kibazo Trump itamwirukana mu butayu bwa Trump ntakina n'abantu bashaka kumugereranya ubwo gukaneza za musaba imbabazi yamugereranyije na Haj Trump azasaba imbabazi ndetse azasaba imbabazi Trump arigeranya na Haj nibyo nibyo musanze ntandi makuru hari usibye nyine abo bazungu ngo n'umunyakroate ngo n'umunyakroasia n'umunyayirigo umwe yarahageze undi ngo ndahagera amakuru yarizize rwose ntabwo babimenye ntabwo bamenye ko musanze yatubwiye ko ngo ngiye kwatakisha umunyayirigo n'umunyakroasia nizo za transfer za kasamutwa za dusiba urumva ntabwo ari ibintu wenda navuga ngo nabitora ni Trump wayinyibwiriye kandi kuva namumenye Trump ntarambwira ikintu kitari cyo. Ibwo nize niza transfer rewa tubwiye. Oya haracyari. Bure unase ni hazo umuntu ugasanga kinyi nko muri za Dinamo Zagreb. Cyangwa za Liverpool Montevideo. Akaza inyarugenge. Niyo mpamvu nyire kugubwira nti mwebwe mureke. Transfer muzi vuge. Muri Musanze? Ntabwo nza hari cyo nsi cyo nuko transfer nza transfer hano mwese mugwe igihumure. Haye. Mugwe igihumure Samira zaba yiteguye amazi yo kubamena. Juvenal yagize atumanira mu Rusiya abantu batikaraba. Mu Rusiya. Yarakwibye ariko kwambara uniforme z'akazi. Mu Rusiya hari ari ntuzi. Ari ntambara. Bamubyita conscription nko gushyira abantu mu gisirikare. Ngo ndabona ari kutunganya ngo akoze test of muri Musanze yita Kakweto Udo. Ubwo niwe karenze yavugaga rero. Ntabwo ari mu kinyo Musanze. Ubwo wenda ari yaje muri ino minsi. Kakweto Udo. My dad. Numukizwa. Kakweto Udo se nta n'umuziye. Kakweto. Nitwa Kakweto Udo ubwo niwe wakoze test. Abo bana rero mubona muri izo jezi nabo muzajya musanga ku kibuga bari muri protocol no bayishinzwe. Haraburamo umwe babiri. Teddy n'undi umwe sinzi izina rye muto mutoya. Ya nibyo rero mureke tubatake gusa nibutse abantu bafite amamodoka ari yigiye hejuru amakamyo amafuso amadina ibintu nk'ibyo hari amapine ashobora kumara amezi atandatu yigenderaho mu muhanda ufukura amasafari yitwa sunote andi mapine yose burya kugira ngo uvye nka za Mombasa ugaruka ukore amezi arenza abiri sha byagora sunote rero nizo pine zikaza ubu ngubu hano mu Rwanda zahagarira na Parent Solution Hardware Limited cyane iyi nimero ni yabo mubahamagare sunote 0782856 8312 Karenzi tutu dukomerezeho ku cyumba cy'inama. Nge nyine kongera kubona kibanga sorry. Babanze magnifique tugarire bwa bo video. Turebe ukuntu byabyifashe kuri Jomo Kenyatta International Airport. Tuze kubona tugeze kuri Kigali International Airport. Twongere tubone Karenzi abometse yafatiyeho. Ya benziye iri inyuma. Yani fata video. Jogeze kuri Chic kare. Jogeze kuri Chic. Ubona abantu bamubwira ati twaramwishimiye cyane. Ejo. Eh ni mugoro nari impari. Eh niyo mpamvu tukora ngo abantu bakwi kuri Chic. Ufunze imihanda ya Chic. Eh yagenze bite. Nese sinari kumwe na president wa umutari FCC.
Nzikorajise je ari afite ibintu byiza cyane niho nari nagiye. Afite ibintu byiza cyane by'umuryango byo kwamamaza president. Byiza kabisa. Mukanya. Kwiduka. Mukanya rwose yarabihari. Kwiduka kuri SK Sports Center. Hari abantu bashaka imajezi yo kwamamaza bashaka ingofero dupira twiza twa RPF. Niba hano rwose tubahurije. Hara kuri UTC imikenyero ibintu byose birahari ingofero zisobanutse Samira agomba gukenyera amashati arahari byose imipira amashati ingofero la coste zisobanutse byose byiza cyane ariko magnifique se kuntazi muhaye ariko umeze kumuha amafoto amwe namwe magnifique kugira ngo ze kuyadushyiriraho kuko rero nkesho baba bavuga se ndakura he ingofero ya yo kwamamaza ya RPF ese ndakura he agatishet kameze neza cyangwa ishati ese ndakura he uziko harimo n'izifite shaka kugira garanti ngo zizanagira igikini kirwa ngo itajyanye n'uno mwaka gusa kuyisha kuyifita ukawayibika ukazayambara n'ikindi gihe arizo nabonyemo zirabura nziza cyane murari amashati harimo nyenda nabonye nyine ijyanye y'abadamu cyangwa abakobwa Niza cyane cyane harimo imikenyero. Hanyuma ngo iryo zina. Ubita ngo ntika ngo ni Coco Wedze Odo. Mu tarambo n'utwunganiye ngo ndutayizama ahubwo wazanwe na Emifire. Eh wo mu Nigeria ntabwo ravuye mu Musanze. Ubwo wasanga ni muri Musanze ahubwo. Ngo ni SK Sports Center ya nimero wayishyizeho. Ndavuga nimero wavuze abantu bagomba guhamagara. Bashaka wayihinduye oya ntago ndayihindura ariko bahagere ni kuri UTC winje muri amarembo yo hepfo uhita ubona kuri Camellia uraharenga rwose ni kuri uwo murongo ubona habona unafite ukurura neza amaso uhabona no mu muhanda munini zabona za maneke nini cyane z'abasore okay twinjire twinjire kabisa amani yo amajezi ya Arsenal za Liverpool za Real Madrid no se zigiye kuza hazahe zarahageze jezi za se zigiye kuza Karenzi zarahageze Karenzi ziko dahari eh cyane Samu Karenzi uri mu biki abakiriya barimo baranyandikira ari benshi hano mu indangaza none se abakiriya barenze ubu turi mu muhira aradutanga komande hano wowe jya mu kazi cyangwa uri mu kazi hano uracuruza nyuma niko wowe ibintu ari giye mujya mu binkora nka babura gutya mwese nka se abantu bagiye abantu barabaza Jezi y'Ubudage Chelsea shiraho nimero rero shiraho nimero babaza shiraho nimero oya nta kibazo nanjye bambaza nta kibazo imibintu ibiri ngo yananiye impyisi kandi gende ngo urimpyisi gende umuntu ya twinjiye se twamaze kwinjira mu ndege yahagurutse cyane abantu mayifike basubijemo cyane twagiye batuzanira ka video katwereka aho byari bigeze ejo ubwo duhere kuri ku nkuru y'ejo tuyisoze hanyuma dukomeze ubuse hari umufana wa Pel kandi ugishidikanya kivuga ngo ari kurabona ngo makuru nayabona hano arahari oya sino ba Pel gusa n'abandi makipe barabizi ariko arumbwiye tari kugira gutya twajya n'ahandi kuko amasaha yose ntabwo mu muhari cyangwa tukajya ku balansa hari abantu ba balansa ya ahubwo harumbwiye atese mu cyumba kibanga cya Rayon Sports kirafunze kirakora kirahari bimeze bite kirahari byose gishobora kuba gihari wenda kititwa icyumba kibanga wenda gifite irindi kuko indi nyito ahubwo ukurikije uburyo rero irimo ibikorwa uyu mwaka ushobora gusanga tuyibeshya ahubwo ari ifite icyumba kibanga ikazadutungura tukabona imenye hanze ibikoko sinzi ndumva mfite icyizere aha rero ni kuri kibuga cy'indege kinayo ariko ubwo eme nawe ya kabaka kunaniye wazahabwa nawe
akaruko ko munsi mwe nka kare kare cyangwa ibi aramutse atazanya makuru yo mu guko niwe twumvika siwe twahashinze ari natwe tukunganira ariko niwe ubwo rero niwe nta kirapfa nta kiraba cyangwa nta kirapfa nta kirapfa kuko akeneye intwaro za nyazo tugira icyizere cyane rwose akeneye intwaro kuko hari umuntu wanyandikiye ati Jean Federuri yaturimo tureba mu mikino y'agaciro buri mwanya kumumena. Ko amabere yikora tutonza. Ariko ajya yireba ira mikino n'ubushize yabaga hari n'ese baga buryo. Nyine yarayirebya shikuza y'umukinnyi niba ari umwe niba ari babiri. Ubushize se? Baraza. Harya bari bande? Abafana barababona ntibababona wa mugani. Umwe akoshize. Harya. Bande kwe siho bavuye se? Yateye ishoti ari muri centre agatsinda igitego ntiyahise asinyira ku mumena. Oya ndeko ariko ni ni sezo ya kabiri kare. Nyine ariko niyo yavuye. Yarasoje amasezerano. Siwe yavuye se? Ngo aza. Ndeko ntabwo ariho yavuye. Mumena? Eh. Ndeko atsinda igitego ku mumena agahita asinyira iryo joro. Ubu mwanya urabyibagiwe. Eh. None ubu hamaze kuvayo babiri tayari. Oya se. Cyane. Nde nande. Kumva hariya muri ya mikino y'agaciro ariko wajye ubarakare none se Rayon Sports iri kwitira mu kino y'agaciro bimaze gukora yo babiri se nese ndekwe nta masezerano yari afite muri Ice Kigali ndee yaguze amasezerano ese yandeko nta contrat yari afite ntayo yatsinze igitego kumumena ararasinye bitade aravuga uriya mukinyi yabagahe ngo kabange na ndekwe abasani bari umunyamahanga cyangwa umwene gihugu bamugira ku Rwanda ni gute se tarasi kabandi bantu babirenganiye batsinze ibitego kumena bo batase basinya urumva Felix ababitsinze barahombye kuba bagombye kuba basinya atarahari ubwo ritade bamuciye muri homi match yarangiye cyane gusa tayari kabange umukono we ushyize Siho yavuye se? Ariko bari mu. Harimo bica kumumena hariya muri rya mikino. Nise ari ya kabange ntago yigeze akina hari mu muhuro mu mahoro. Iki ni wabanjemo. Siho wabanjemo se? Wabanjemo kuri kabiri. Nti ya match ntekinye neza PSG. Wabaye kinye rwose. Yakinye Rayon Sports. Yakinye Rayon Sports. Nise bari bakinye bo kumumena siho bavuye baza gukinira ya match. Abakinaga rero shamwe rya gaciro. Niho bavuye na Richard niho yavuye. Ariko Richard yarasanzwe azwi. Richard yarakinaga. Kabango uko byagenze bari bamaze iminsi ndi kumvana na proposal y'aba urumva abantu batoza batoje imatche n'umuntu basanzwe bazi mu ikipe two gorira. None uziko bura Kabange koze imyitozo ku gatanu bugakina match rika. Kabange yakoze umwitozo umwe gusa. Nte Kabange nta kibazo mfitanye rwose uya Kabange urumva ofete Kabange simbi sinanziza cyane ku buryo wabwo ntabwo urumva Kabange ntabwo yaguzwe urumva baravuga bati witwantuza se rumugo ari omari nago twizeye ko azagaruka ashaka kutagaruka birashoboka ekipe kaba yamugurisha uko n'umukinyi ufite amasezerano Kabange baravuga bati byo byose Rayon Sports nimba adahari yaragiye Rayon Sports akina abantu babiri kuri kabiri kandi n'umushaho no gukina muri Axis Central muri Gorilla abenshi baramunsi kapiteni ikipe ya Gorilla y'umwaka ushize bimeze nka bintu bya Sam the same scenario neza uyu Sam muri police nawe yaje muri Rayon Sports akina kabiri akina no muri Axis avuga ati twamufata bwo tari transfer ihenze akaba squad player ariko Kabange ngiye mbona ko Kabange kuzamo hari egare ko umuntu witwa umborengo uvugwayo cyangwa Serumogo umwe adahari oya ahubwo ni confirmation yuko urumva erega muri Axis Central we bamubara ahantu babiri bamubara kuri kabiri no gutanga support muri Axis Central ariko hose ajya hakina inde uwo nyine Kabange ni squad player nyine uri muri iyo forma kuko ni kimenye imenye ara makuru avuga ko hagati ya Master ndetse na Eric umwe muri bagomba kuva muri Rayon Sports ariko Master amaze igihe kinini bashatse bamureka agenda ajya gufatana biri like Master ariko afite amasezerano naga kimana gasongo ngo udafite urayicaranye visa gasongo mukamurekura Rabizi se birashoboka. Muzika ari we muntu ari wugize reyo. Akina matches. Oya, iza kina nizo matches zituma reyo sport. Rabizi. Rabizi ko Master icyanye visa ya Canada. Eh. Nariko nibyo. Eh, urabizi ko yicaranye. Ubwo se arya ngari cyafite amasezerano. Oya nagende yigire Canada. Okugira ngo azave ubwo mu cyakakanya. Master se witwa muri raporo yitwa Julien Metz yababwiye ko witwa Master ndetse no muntu bita Ngendahimana Eric ngo afite akazi kamwe.
Donc bombi na abasimbura muri defense cyangwa muri mediane gatandatu no muri centrale. Mbona afite nakandi karore kajya gusa n'ubutoza kandi yabikora neza. Ariko kumwongera amasezerano wabonaga rwose ibintu byo gukina atari. Ariko urumva bitandukanye. Uvuga ko ahubwo yari afite izindi nshingano. Zi muri group ya Lyon Sport. Zimeze gute? Sini yenyine muri dressing room ni ikintu gikomeye. Zimeze gute cyane. Yongera amasezerano ku itegeko rya president wa Lyon Sport. Kwite nta kindi kintu ba mu cyane rwose master ntabwo byari bishingiye ku buryo ku technique ngo garende ngo yongere amasezerano ku itegeko rya president sibyo ndambira we mpamvu yari umukinnyi ubona ko uzifashisha yari umukinnyi nyine ujya wibona muri forma y'ikipe ariko kareba ko afata isomo master ku buryo avahavuye hanze abanza muri iki gihugu umukipe mu kicu cy'amwe ariko bari mwongera kugira ngo atanire umwanya n'ese master n'umukinnyi mubi kuburyo nta kipe yabona cyangwa umukinnyi master yabaye umukinnyi mwiza ariko yarashoye sinzi koko nimero ko byagenze ko biye niho ko byanagenze ama equipe yose gira abantu nk'aba ngaha kuko icyo turakemeranya nk'ubu ngubu reka nk'urugero nange sinatunga squad ni president ntafite mu muntu urumva none se wahera na kina ryari muri Arsenal sibyo kubana muri Pinot ufasha kukubwira ibintu ushobora kudogera uretse n'ibyo ubwo rero nabyo mubishime rero oya ma equipe ari abantu bitwa abantu b'ikipe mugani ho abantu muri APR sahora gumwe bitaka prince ntanacho kugira ngasohoke muri Real na mahitamo barambwira ati konta rihori hari we nuzaje ubishaka uzaje yongera amasezerano nta kibazo muri Real ariko ngenda y'Imana mwibuka Kamaroke akina izo match nke ariko ngenda y'Imana ni umuntu ajya akura yero yo sport ufite ni muri analyse z'uwitwa Julien Mets ariko ntago arafata umwanzuro niko mbetekereza ngo afata umwanzuro wabana mushimiye kandi mubashimiye ntabwo hari arushoboye none se arahara ahubwo umutoza se ugiye ari kumutoza kame mafite izo nshingano zo gukora ntuzase kandi yaragiye bavuga ko atashoboye tarashobye oya nibabigenderaho oya ntago bashobora kubigendaho cyane babigendereho kuko baravuga kuba gabanga riyongereyemo kubyo agenda kose hagati y'umwe muri abo ngabo arushaho kugenda urumva harimo no kubalansa n'imishahara tansiyo muri abo bombi ko ari babiri uhembwa amakembwa 800 hagati ya Masta na Ngendahimana rero ntiyabura ikipe hano hanze aha azajya atsinda mu bitego by'umutwe so urumva ni byinshi tuzabigarura ibitego bihindura match ubwo rero niba turi muri Real Sport uziko nk'ubu ngubu Ngendahimana nk'iyo poste yo muri Mediana wamutekereza urumva nk'ubu Sefara Musasinye witwa Majari wawe urumva yabasabye ko mutegeye ati kende ajya Burundi akajya kwivuza ngo kaze yarakize neza ahubwo yababwiye ko yanagaye ngo yabonetse urumva ngo uyu mwaka ritaye ngo ashaka gukina ntabwo namwizeye buretse ufite n'utwa Kanamugire Roger urumva ni poste numero 6 ubwo urumva ushobora kugira umwe hagati ya Master ndetse na Ngendahimana Eric bivuze ngo uraza kufite abantu bane ndetse n'uri shara ushobora gukina iyo poste nubwo ari probability yo kuvuga ngo SSF akina box to box akina umunani ako muri ibintu bitarahindutse me iyo tuvuga Rayon Sport twivuga amaye mazina nanjye ikinje ngira ubwoba wa mugani wa bakarenza oya kandi bari bubaka ba majariwa majariwa we ntabwo amwize bivuze abantu ka banki kumva ngo kanamugire ipusi yo yahinduye none umuntu wakokoshonye mu mwaka wa mbere buriya burika icyizere ko umwaka ugiye kuzaza abayisuyeho n'iki hari ibintu nibabaje nibabariye Rayon Sport kuko narayibabariye none se reka uvuze ayo mazina ngira mu ngo oya none se reka ntango reka dufate nk'urugero urebera mu makipe yose abantu agiye hera higura uraza gusanga turi profite rizize kubaheka ko turetse kubeshyanya nk'ubu nkape ntabwo uguze muzungu ngo aze kwiheka ariko byibuze uri umwana bakwiye muri Rayon Sport yari umwana muri sport n'ubu wari umutitire tuyisenga Arsene byasabye ko abakinnyi bagenda ariko ni umukinnyi mwiza ariko ni umukinnyi mwiza ariko byasabye ko bagira bagenda kugira ngo batangire kuba titire banza mfite ikintu donc niba ushaka guhangana na Ojera ntabwo uri buze kugenda kuri Arsenal n'ikimenyimenyi APR izagura aba winga muzungu ntiyageze no kuri selection ya nyuma ahubwo ntiyaviriyemo kuri nuza yanjye njye nzi ko muzungu nka muzungu reka mwe nka muzungu ama equipe yose na polisi reka mwereke uburyo muzungu ari umukinnyi ukomeye nubwo agiye ntamwemera wenda kuri squad ya APR njye muzungu abantu muri polisi bagiye kumureba nde bajya kumureba iwe iwabo bamuha n'amafaranga muzungu yesi mashami yaramushakaga pe harya muzungu ni wowe ariko umwana wo muri Bugesera wumaga muri national nizo forma so kugira nka police cyane muri nizo forma baba baraguzemo bano ba Moses Nyamurangwa urumva ni umukinnyi utaje gukina ariko ni squad player ariko bandi uri kuvuga bajya kuba mu batoya nibora wabagiramo icyizere ngo bazatera imbere
ariko nka master ndahamya ntashidikanya ko oya master ko asanzwe yo turi kuvuga muri mu bari kwinjira muri equipe pana basanzwe muri equipe eh we asanzwe yo ntakanikane ibyo squad bigira abantu ba kugura squad prede ni bisanzwe na Real Madrid zigura ba Jose Lu kandi tarabataka baje kugira byo ni bisanzwe byo kandi mu shampo byibuze mu mazina bagakanyaka nakumva muri abo ntuma ngiye ngaruka kuri ngenda hima ariko uka bangira captain wa gorilla ntaga n'umukizo ajibanza mu kibuga ariko si umuntu mushya muri champion iki tuje ndiko kukubwira mvuge ngaruka kuri ngenda hima Eric Surakizi ni polyvalence n'umukinyi wakwemera kwicara nubwo ari umusiniya ariko yemera ko imyaka ni iki yakwemera kuba bencheri ariko akaba ari umukinyi wakwitabaza hagati igihe hari ikibazo cyajemo ndetse no mwo kugarira muri ba muri defense utitaye ku bunini bwa match kandi akabyitwa ni experience afite rega n'umukinyi ushobotse ngenda imana icyo tuvuga nawe icyo nishisa kumuco swatunga ngenda imana agende utunge na master master no kwicara bakamusaba imbabazi bakamubwira ati master twamenye ko ugiye kujya mu gihugu cy'isezerano Rayon Sports yarakurwaje yaraguhetse igihe niki nawe cyo kuyiheka uyireka ukayibabarira ntuyibera umutwaro igendere nta kurega ntaki bakabyumvikana bakabyandikirana ubundi mutaramo akurira indege akigira Quebec nibyo ubwo ariko despo ariko twahita twahaviye se katubwira na Richard tukaza kujya mu kimba kibangarira kuko Rayon Sports twatuyirimo tujye twubaha abantu badukurikira barashaka ko duhera mu cyumba kibanga kandi kuko niho twaduhereye okay tujyane na Greenwell tuzanira Chico Tomato ni ikintu ngo cyiza cyane kigura 50 gusa n'umushonge w'inyanya 100% ntimukibure mu funguro ryawe tujyanyemo kandi na Nzuri Business aba ni abantu bafite urubuga ruhuzugura no gurisha umutungo utimukanwa nk'inzu n'ibibanza nta mukomisiyoneri ujemo wese atakadomo Nzuri akadomo ranawa tukaba ugiye urabona aho imitungo unayifite ugiye ushyira amafoto yawe abantu na nimero za telefone bagiye bakugana tukavuga na Zone Fitness umuntu ushaka gukora sport wese guhera saa 10 za mu gitondo wabakora hara muri feruje zo kwagasasira mu mugi kuri Zone Fitness massage sauna ubona bari tayari bahera saa 3 mukore sport nyaboneka turwanye ubusaza n'indwara zindi n'ibikini turi kumwe kandi na Twyford Rwanda eh Twyford ibumba umuntu wese uko wakinzu yageze muri finissage ni Twyford iyi turaje kugura amakaro nibindi ama toilette ama douche nibindi cyangwa se birahure byubaka bisakara kandi amakaro rero ku nkuta nayo hasi hari mu mahoteli n'amakaro y'ingeri zose bitewe mu madushe na he hose cyangwa se ubahamagara ubwire ati tunzi ko inzu yange igiyeze muri finissage mufite company y'ubwubatsi muze mwebwe nka Twyford mufate iki kiraka cyangwa iyi kontaro yo kuba ari mwebwe muyikorera finissage cyane dore designing bahita bahagera cyane Twyford iyi nimero ni yabo bakugeraho bakakohereza n'ibikoresho by'ubwubatsi byiganjemo amakaro 0783994 3 0 3 8 1 3 4 3 0 3 Arenze turamufatisha dutira ariko mutara muzika ashobora kuba yenda kujabuka inde Cyprien ashobora kuba mu ino minsi azasubira o Texas Cyprien mubwire ti rwose karibone sana Ninde kari muzima cyane Cyprien ni umuntu mugabo ajano hey ni muzima cyane arize tazini hey ese regis gahunda yambwiraga zo kucyumwira ngo bimeze bite ari navuze kucyumwira nanjye mba navuye ku gihe tujyane muri aperefuse samu abe yambara ikanzu abinjize mu cyumba kibanga nk'umucamanza mukuru muziko hari amasaha twambaraga kera yitwaga disco cyane muziko zavaga ku gihe wakaba wishyize ku gihe ukareba nk'ahantu wizeye ko ari saa sita n'iminota 3 ukayishyiraho ikaba rikabara rwose mukagendana mwagira nka nijoro waryama wabyuka ugasanga cyane cyane nk'amabuye yashaje disco disco si zaje zimibare bitanga ngo ni amakibara baswa niko twinjire
Niko. Tujyane muri APRFC. Shaka ngo duhere ku cyo bita nyamukanda. Eh, hera muri nyamukanda gira abafana ba APRFC umve ko tuyite. Eh? Tugiye kwinjira mu cyumba kibanga kabisa. Abafana ba APRFC ko ntaje mbabona marakana. Kandi narabazaniye akabyiniro k'ikipe. Undi yoyi batije yari isanzwe nyine mu ndirimbo yonyito iryo jambo ririmo ariko nigiye wisenya mukandagira. Karenzi bimubaza rabisha ikanza amaze kuyambara Sam Karenzi Karenzi none nizere tangiza kandagira uramuzi ntibyavuye muri yandirimbo se yego ndavuga ariko wayiriza nyine none nkizere gakomeza gukoresha oya nigiye wonarizanye nyamukandagira nigiye nuwitwa ngoga Eric yari umufana wa Rayon ariko twese twakundaga yajyaga iduha amafaranga muri betting bo ki betting champion y'u Rwanda niyo kipe yabaga yizewe noneho twahana gahunda rwose tubayibonye nyamukandagira turimo duselebura duselebura yabahaye kaje apeli nitanyita nyamukandagira rero ku buryo ugiye kuvuga apeli bivuga gake ise giye warayifanaga rero oya nafanaga agafaranga yampaga apeli se yarasaga bitatu niyo geraga mu mota 80 nk'itaraboneka waga wizeye amahera nta hantu bakishyiramo muri betting mutegura igishoro kino seze giye kuza ko ni heza bitegurira icyo bita amahandicap eh nibamo nzajya nyiha hariko yatari nyiha ntago byoroshye kabisa aho reke songa bayita EP nyamukanda ngo nukuyigura handicap yabini nyamukanda cyakoze intuze indirimbo nta nahantu wahera uyininura ariko hari indirimbo yindi ya reyo cyangwa ya APR hamwe nka Senderi avuga ngo abareyo noneho baba batsi bari muhe bibi wavuga tabareyo kubura nko kubavugira ariko ibintu byiza bahamagara ukumva ni fresh ariko iyi ngiye ariko njye ntekereza ko nyina reyo uziko kandika oreyo ubundi nakararyoshye wasanzwe ajya kugakora ni mukore ndo yimbaga urumva ko arakamenyere karyoshye kari oreyo ariko nuko oreyo ubona nyina iki urumva bavuga nti ibyo byose umuntu akoze indirimbo byo byose ntaga ari umusivile ni muhanga cyane ntaga ari umusivile kubera umbamo tushe kabisa nyabataramo vibe ifite ariko bazatubwira umuntu ayikoze ntago ari umusivili ibyo ari byose rwose muzatubwira uwayikoze ntago muze njye yakandagiraga mu kibuga wateretse inoti yawe ya 500 nyamukandagira mu kibuga kipe y'ubukombe mu Rwanda ibikombe 2022 bya shampiyona bitatu bya super coupe hanyuma twinjire ejo kuri 2022 zaregamo zaregamo bya shampiyona bitatu bya super coupe 13 by'amahoro bitatu bya Kagame Cup ari kindi apeli sekafa Kagame Cup apeli n'ubukombe aho n'uko ugera mu bikombe byo bya witoriza tugezeyo kare twinjire kinjire turahera kuri Alisone nkuko twari twabivuze niwe mu nyamahanga wa mbere ukandagiye i Kigali sibyo ra niwe wa mbere muri aperi aje gusinya muri aperi muri uyu mwaka Alisone ni muntu ki ni umukinyi ufite imyaka 23 muce mu ijambo gato abantu abaye abantu ba iyo ndirimbo bayikoze yari brigade ya 48 Katre Sauti yabaga Musanze nibyo yeye ntabwo ntago arimo tusha rwose byumvikana katari abasivile nka noza cyane tumva mu vibe ya gisirikare gasendere kandi ari retired oya ngiye kuvuga rika eh kagomba ko tushe insinyi rika rika no twa oya niwe twajyanye kuri Kigali Universe abona mira stress inyemera kubera general nyine hari imbunda nyine urarasa kandi bimeze nubwo ari umukino ariko bijya kubira nko bya muri real eme yarasaga aho mu bavuye n'ubu mise ni 14 bagize nge nsuza 12 mutarama bateregisi ntako atagize oya baravuze bateregisi mu cunge urumva rogaje yahoze mubwira ati waturutse nasho arasatsa twinjiye ya twinjire rero vuba iminota baradushinja ko turimo kuyirya ariko ubwo mubishinje uje ni wowe udahari
ko turi kuransa ukanjya kwitaba Jess tujya kubwira abantu ya na Jess urengana kuri SKS World Center uko mukanye ndavuze ndabona je none dushaka ko tujye kumufatisha bivuze ngo rero abita Sam Karenzi adutware muri operation cyumba kibanga abakunzi ba Paris Jimmy rero nkuko mubona aho yarageze i Nairobi ngira ngo twabigarutse ku munsi wejo ageze i Kigali ngira ngo twagarukiyeho yarageze hera oya wari muri inyuma mwasohotse mu kibuga musohotse mu kibuga cy'indege uri gufata ka ka video magnifique aho gakaduhe wari inyuma yari muzini uri gukonfirma ahagiye tubona mukuru wa oya ntabwo ari ubundi ndavuga uriya nyine twateranyaga usa nka Sabiti ntetse ari nka mukuru wa Sabiti yego ariwe watanze amakuru uyu ntabwo yaba ari muri video ariwe wifashe ntabwo yaba ari muri video ariwe wayimufatiye kugira ngo ayimuhe kuko urabona hari amakuru ubona afite Oya niba wumva n'amajwi yivuganiraga n'undi muntu numvise ijwi rya yivuganiraga n'undi muntu baganira baseka nta akuye umuntu rwose warekuye iyi foto hari Jomo Kenyatta iyi video muhanga ateye ubwoba noneho ukuntu nafashe ni nka kwa kundi rumanage bafata bahingutse nko ku kibuga cy'indege cy'ahantu umuntu yambwiye ati umfatire agashusho ahingutse za Londres noneho magnifique nashyireho iyo video impaye aracyamanuka video iyo video niyo yankonfirimye mpita njya kuryama ndavuga nti nyamukandagira yabisoje uyu ni umukinnyi wayo ijana ku ijana ndamuhaye Aliyu Swane uyu ni hayiretsize na highlight na baziretse na tushyiremo video muhaye. Vutse 2-1. Ni nani amenefite 183. Suzima turema nyifite. Mugire gutereka iyo video. Aha, ibiro 73. Koresha akaguru k'iburyo cyane. Akina muri axe centrale mu team wa defense akaba ari umusenegale. Amwita Ali Swane. Iri zina abantu babiri rifata mu mutwe. 183. Mazari kenera cyane kabisa. Swane Ali Swane. Yo video kita manu ka manyi. Ni video so ya kan derimo amubwira ngo ashyireho. Ni video. Ni ndi video itari hayeretse. Ni sari video ari kumubwira ngo ashyireho. Yikubiteho uyu mugabo w'ibiro 73 kinisha ubusanzwe irinjyo akaba myugariro hagati umwe n'igihugu wa Senegal wavutse 2001 afite imyaka 23 23 kwa kiri muto se video turayibonye imanutse kuri office ayibonye Yame wayibonye gabanya miyorogo ya video ya video naberetse urabona aho yarangiriye rero aha niho nahise nkatangira kuryama ubaye shuwa ko yinjiye mu gipangu ubaye shuwa ko yinjiye aho bita abahabazi barahabona ko ari kuri tennis club ntago ari kimuhurura aha ni kuri tennis club usko kimuhurura curikamo winjira muri ofisi gutya usa nkumanukamo aha ni tennis club uzamuka gutya nubona nibyo Nibyo kabisa. Nuna cya gipangu cyo umuryango wa VIP wo hepfo. Mwabona? Abahazi barahita bahamenya. Urabona ko nasaga n'ugiye kuhanyura mfatira video mu kirahure. Yari kwinjiramo. Donc uri hano hepfo muri kaburimbo. Ndi mu muhanda warakase. Muri tennis nubwo ngo hari. Mbona video yafatiwe muri imodoka. Modoka kumbona atari ya Benz ya Karenzi yari yayihinduye oya ndakwemeye nonese nari kuza kwifata ku kibuga nicyo nkubwira nyine
ukoza gashya icyo mvuga waremye ufata n'indi modoka kugira ngo wari ku uwampaye lift niyo wagize niyo wari ufite imodoka icyo mvuga nufuga ngo muri maze kurenga amarembo ya nyaya manini amenyerewe ya tennis club imodoka bayifungurira VIP uko VIP razamuka harimo izindi nyubako muri hariya muri tennis club yari kurikiye mpaka hari z'abanyacyubahiro ku buryo umuntu ashobora kuba nariyo ntubimenye kandi ari umuyobozi wenda ukazi ubwo niho yari igiye urumva njyewe nari mu kazi uwatwaye yarundi njyewe nari nometse njye nafata video zo muhanda zose ntumwazibonye se kuko ntago wafata zira video zo muhanda unatwaye ntago bishoboka wari untwaye n'umwijwi bamwumvise imwijwi arimo magnifique ya mukomise ntago mwumvise mu ijwi rya Sabiti Eddy ntago twabyumvise ijwi rya ririmo muri video naho ngira ngo ririmo nizere ko wamutinze none oya hanyuma naramubwiye tugende twararanye twarariranye cyane ko urumva nawe ushaka kumenya nayo makuru oya makuru nayo ushaka kumenya si umunyamakuru se si umunyamakuru oya ibyo si ibintu bye urumva ahabonye ahangaha naho nahise mumfirima ndakata nditahira njya gushaka amakuru mu magambo make rero washyiraho noneho video tukamuvugaho abantu bamubona nagerageje gushaka amakuru ahagije kuri Ariusuane umudefanseri wa mbere ugeze mu Rwanda muri APRFC ikintu cyonyine kirimo kibishya ibi bintu kinanteye impungenge ariko nanone nkavuga nti ntago ibintu byose bibera umunsi umwe dushobora kwihangana wenda bizaza ariko ndimo ndareba uburyo amakipe arimo kwiyubaka nkasanga hari hakenewe ibirenze ibyo kuko ikipe yitwa APR niba koko izabikomeye nkuko ibyifuza yakabaye ikeneye umukebe ukomeye tukareba umupira ko Simba ikomeye Yanga itarakomera byari bibishye ariko aho zombi zikomereye twabonye umupira muri Tanzania ariko muri zo zombi nimwe yubatse indi imwe yakoze ibyayo ariko hari yagendeye kuri pressure y'uko byagenda kose yego ariko nta yavuze tireka rero mukeba bahagaze nabi reka tumuremere oya ariko mujye munibuka ko stabilité financière y'ayo makipe atandukanye oya hari na institution z'ayo makipe ziratandukanye hari igeze zigeze kuba ziri inyuma y'izahano Simba na Yanga igeze ari inyuma ya Zaper na Zareyo aya ntazari inyuma ya APR ntizigeze zigiye inyuma yariyo icyo gihe ngo Ariusuane mu murebe imikinire uziko zigeze kuba abakinnyi b'abahanga baza baba mwarara ntibazaga muri za Rayon se ubuzima bwa badashaka gukina hariya muri Tanzania narase yabaga muri Tanzania yabaga muri Kenya uya no muri Rio yaje vuye muri Young Africans niho bari bamubonye yari umunyakenya wakinaga muri Young Ariusuane nafashe umwanya wo kwitegereza iyi video ye ni highlight iri kuri YouTube abantu bose bayireba ni umutekinisiye afite imbaraga aratanga ikintu bita amapasi ari transversale ya mapasi yerimina abantu babiri batatu ya mapasi agera ku bakinnyi mu birebe neza uretse ko burya highlight zo ziranabeshya ariko nanone ku kigero nk'icya 70 niyo mpamvu akenshi zikoreshwa mu gushaka abakinnyi mu gushaka abakinnyi hari ukuntu aba harimo ibyo byibanze wagenderaho ubundi ukaba wakurikirana ukamenya uti se ni ibyavuba ntibyaba ari ibya kera umuntu yarashizemo kuko ubonye nka highlight zasugira uyu munsi atsinda muri za cana atsinda hehe cyagihe aguruka wahita umugura kandi sugira ama arimo ajya muri retirement so bisaba ngo urebe izi highlight
umurebe imikinire hanyuma ariko nakurikirane na current form uko ahagaze. Uyu mugabo rero pe ku myaka ye kuba nahoze nsoma inkuru batoranya ikipe ya sezo muri Senegal bavuga ko ku mwanya we nta concurrence hawe bahatanira donc ntawe bahatana arayoboye ntawe bahatanira kuri uwo mwanya ari Swane ni umukinnyi APR yashatse bajya kumureba muri Senegal mu kwezi kwa gatatu yego urumva bareba matches ze nkenye mu cyumba kibanga raporo ze zazagamo z'abari bari muri Senegal baravugaga bati twaherukaga kubona abadefanseri bameze nk'uyu bakina gutya igihe cyaba katauti na bakarisa Claude basadu baba defanseri baba tekinisiye bakora makosa make batuje bafite imbaraga ibyo rero urumva icyo gihe biherekeza wano kuvuga ngo ese mu gihugu nka Senegal cy'umupira baragukonsidera kuko ushobora kuvuga ngo shampiyona ya Senegal ntikomeye ariko attention bagera muri cyane Senegal kadomina niyifite iheruka baramuhamagaye se ni uyoboye defense yabo muri cyane atari preselection akasigara hirye niwe mukinnyi muri cyane no mu binyamakuru byose ugenda usome nasomye nafashe umwanya niwe mu defenseri ngenderwaho mu ikipe ya cyane bari bategereje uretse ko nubundi cyane mutambutse yiza ee gafite imyaka 23 iyi ni sezo ya kabiri mu cyiciro cya mbere yarakiye kwatinze yaratinze donc yatinye ya muri cyiciro cya mbere 21 21 eh ariko ubundi nka 19 baratangira bagatera aho ni mu Rwanda baba mudafite abakinnyi azamuka umwe nduruze kavuga hari aba bafite abakinnyi bafite ibyiciro bitandatu ndavuga ni burayi bafite ibyiciro hari ishize se ya 2023 mu kwa kabiri yabere muri Algeria yarahamagarwa ariko nagugeza kina yarahamagawa ariko yari yahamagawa donc équipe muri axe inge yatwaye igikombe yes muri axe yatwaye igikombe yaye na Diouf muri axe yatwaye igikombe bari bafite nibwo yarazamutse nibwo yarari mu kicukiro nibwo yarazamutse bari bafite mu bitasa Sané Diouf ndiyaye na CDB no mwaka ushize no mwaka ushize kwa kabiri bwaciye mu mwaka umwe witwa Swane ari Swane rero akaba ari we meilleur défenseur wo muri Senegal ari Swane ariko gye impungenge mfite surakizi nuko profile y'uyu mutaramu igihagararo cye urabona ko ari umuhanga hayeretse nazo zirafite ibyo zitanga ukabibona impungenge mfite nizimwe nuko aje navuga ngo mu mwanya uwari waje bita Benjamin kandi mu byukuri Benjamin agaragara nkaho yari munini akaze kurusha uyu nguyu ugenje profile zawe ariko ikintu kirimo gitandukanye n'ikintu ibyo rero nibyo APR yaretse kuko ubushize nibyo yarebaga yararebaga ngo ufite iyo profile wakinye hehe ufite irihe zina ukinira national ubireve neza Benjamin bamuzanye kubera ko yabaye kapiteni wa cyane wa Cameroon bamuzana kubera ko yarari mu ikipe ikomeye ya El Hilal bamuzana kubera experience yo gukina Champions League ariko ibyo byose ntibyigeze bifasha APRFC kubera iki ibanga ni rimwe baje kuvumbura aba bakinnyi b'abanyafurika imyaka bakubwira wongeraho minimum 5 minimum 5 urafata Benjamin akubwira ko afite 27 ukabona yabaye kapiteni wa CHAN ukabona yakinye muri za Maroc yakinye muri za Al Hilal muri Sudan ariko umuntu
ari amateka yarashizemo afite imyaka ya nyayo 33 wowe ko mugura ubeshya ngo guze umukinyi ufite experience ngo ugiye kukujyana mu matsinda nyamara yarashizemo gusa ari kunagaragara nk'umuntu uri pause ukagura ukagura umukinyi nka nurugero Shaibub ni umukinyi wa nationali ngo yakinye muri Simba yakinye he ariko wajya kureba ugasanga yashizemo Makinye gikina muri equipe nationale witwa Shala Ferdin Shibob urumva wenda mugiye kanenze gikomeza njewe nahoze mvuga nari ahantu umunyamakuru witwa Sane muri Senegal twaho twamenyanye muri imikino y'igikombe cya Afrika ariko nto umutipe twa Tripoke umuganiye niyo duhuje kuri nshutiyane dukunda kuganira cyane mu by'umupira mvuga nti urumva nashaka kumenya amakuru kuri cyage dukina na Senegal dukina igitego kimwe ku busa ku munota wa nyuma noze mubaza nti uyu mu defenseur waje mu Rwanda kumbona igikuba cyacitse muri Senegal meze twi nyamakuru byose bikomeye byo muri Senegal byabyanditse ko habanje ko ari amakuru mujyana muri Al Hilal Omdurman ndamubaza ni mu defenseur umeze gute yambwiye ibintu bitatu yamwe ngo ni mu defenseur ikintu cy'ambere ngo afite karita kina hakuno kwa kadu kuri bare donc we agumana baro abati nimba championnat harimo amaje directeur kuno byo kuransa imipira n'ibiki byose wenda ushobora kumutondaho gato kazabimenya wenda nyuma bitewe n'uko no mukinyi ushobora kuyadabuta ariko ngo bino byo gukina bino bya high line defense yo kuvuga ngo batangire bubaka bahere muri defense bizino style nyina abanyaburayi bakunda ngo niko akina oya zumupira urumva baro kwikontrolla kuyelimena gukora matekons kwigendana nyina akaba yayambutsa Munonga banyi kibigamo kabiri rwose ngo arabikora cyane. Ikindi ngo ni mwiza mu kirere. Imipira mu kirere ngo kwikina ndi Alimon. Aho ikintu cyantungwe nuko bavuga ngo ndi 183. Aho uko nabonaga nabonaga ari 190. Nabonaga nyiri muremure cyane muri na video. Oya ariko byanateye ibyo bintu uvuze byo nahoze mu gitondo nkuri cyane mu nyamakuru mu Senegal bitwa Papa Ibrahim Diaye. Yandikiye yo bita senegal.com. Ari kuvuga uburyo uyu mupeti imyaka 23 yari umwe mu beza bagaragaye muri championnat ariko avuga ko ikintu gitangaje ari uburyo ko yavuze yabyise an expected destination batekereza ko ribuze kujya ahantu hanini hanini urumva n'umuntu batekerezaga mu sureba ibinyamakuru byo bavuga ko afite 191 donc ubona 183 yabo 191 biba ari byinshi nabyo gushya kare kare umuntu wari 190 uziko nareshya onana wo mu kipe amani nikoreshya onana urage urashaka onana uziko nareshya reba imibare onana ni muremure naramubonye umuntu amuhagaze iruhande rimwe na mirongo none se reka ngo nabonye ubona ko ari muremure fata nk'urugero urebe wenda nka heti ya ba Foster urebe nka Foster sinzi nimba umuntu yabibona Usengimana Foster Usengimana ni muremure cyane kuri yasumbuye umutipe kure cyane gike nabonye umutipe mbona ni muremure erega karenze yaramubonye n'amaso yaramubonye ngo nimbere kire rimwe na mirongo none yaba ari icyo ngiki kuko buriya ntabwo ari muremure bigeza buriya ubwo abashibubu bamusumba ubwo bari muri zino tayi za batadeo wenda muburebure ashobora kuba asumbaho gato nka Krem ashobora kuba asumbaho gato nka Krem uko rimwe na 43 n'ubundi muri axe ubona nyine umuntu atari muremure bidasanzwe unexpected destination ariko bavuga kuri rimwe na 93 unexpected destination iyo irumvikana by'ukuri Apple yakoze explore ikomeye cyane uti kubera iki ntago umukinnyi mwiza muri Senegal bashobora gutekereza ko yajya mu Rwanda ikindi muto nta ku myaka 23 ntago babyumva ni ukuvuga ngo ku bwabo bazi neza ko amakipe yo mu Barabu abareba muri Senegal bazi ko aya makipe akomeye hano muri Afrika abareba muri Senegal bazi ko iburayi baba bafite aba aja benshi cyane muri Senegal bakavuga bati umukinnyi ushayininze hano biragoye ko bishoboka ko yajya mu Rwanda ni icyo ngicyo nta kindi baravuga batashobora kutajya wenda iburayi mu bihugu bikomeye ariko kamwe wabaye umukinnyi mwiza hano utarageza imyaka 25 utashobora kutajya iburayi mu Bwongereza cyangwa mu Faransa cyangwa hehe ariko wajya iburayi mu bindi bihugu
bifite umupira navuga ngo uri mu rugero. So kwandika rero ibyo uri muvuga ari kare. Uyu ni umukenyi Al Hilal yashakaga. Imwirukaho cyane. Cyane ariko mbona ariko bo bari guriza ku kintu ejo. Wanze kwemera ariko abanyabakina byo twemere ko afite imiryango muri Senegal. Ndi kubona abanyamakuru benshi muri Senegal bari guriza ku 60 by'amayero yahawe ikipe 2020 bya signing bonus. Ubwo ni transfer ya cost inzu 8. Yes, n'amayero. 60 ikipe ya 80 by'amayero 100 ntago urimo by'amanyarwanda. Miliyoni 100 ntago zirimo. Z'amadorari. By'amanyarwanda. Miliyoni 100 zirimo. 80. Si mfite imibare precisement ya Swane. Ariko ayo mafaranga nta nubwo yaba kimwe cya kabiri. Kuki? Kutaye mutanzwe. Oya bya. Karenzi. Haba hagomba kwita haguruka audit. Haramutse atanzwe ubwarenza. Arenza nanjye nicyo kivugutekereza. Uyu mukinnyi nta abantu bose muri Senegal. Kurenza miliyoni 100 byo yaba aragashye. Hari ikindi kuko APR ntabwo iri muri kuruse yo kudepansa cyane. Cyane ahubwo ni ukuzana. Uretse ko nabarusha APR nabamaze kugerayo mugani wenda bafite iyo negotiating power. Uyu mufaranga ntabwo bayagezaho. Nkubo zino za Simba. None se? Reka nkuhurugera. Reka nkubaze. Soma umukinnyi witwa Emet Ndeng wagiye muri El Hilal wakinanaga n'uyu nguyu. Sibyo? APR yarwaniraga na El Hilal. Yavuga ko bagomba no kujyana. Yaguzwe amafaranga angahe? Yaguze amafaranga ni hafi 1,200,000 ariko numu premier ibihumbi 320,000 ikipe ya Al Hilal yo numukinyi. Al Hilal yatanze 1,200,000 amafaranga menshi kuri Al Hilal nyimutse amazina n'ubusa n'ose bimbe uzi ko Al Hilal yaguze Benjamin miliyoni 560,000 by'amadolari. Mais Joel de la saison ni we mukinyi wa championnat. Oya Emet Ndenge wa 2023-2024 mu gihugu cya Senegal. Kuba ari umukinnyi wa mbere ni we meilleur joueur wa saison. Yatanzwe mu 320,000. Ariko ni umukinnyi wa mbere wa saison. Ni MVP. Bakinana. Ni MVP. Nyine ni MVP ku mwanya we. Ariko barehoje ba defenseur uyu nawe yabaye MVP. Niko kuri ariko mudefense aragurwa amafaranga n'umwataka tansiyo kurenze nago bagura kimwe magoye guzwanga 80 magoye Jadon Sancho guzwanga atacheza no Anthony we bureka bantu na basanzwe utarutse mu kipe cyo 80 muhe mwaka bavuye mu gikombe cy'isi 2018 Kalidou Koulibaly guzwanga he Kalidou Koulibaly guzwanga yuguze make ya kuko igiye 79 z'ama pound oh yariko kare yes muri Chelsea oke ngambwire nko guzwe nka Neymar mu defense ariko ndimo ndaguhurugero bisomura bibona nyine mbinjeme ava muri muri Maroc muri difa difa ni amuguza amafaranga menshi oya ahubwo hari cyo ndikubonye yamuguze ibihumbi 500 ibi bintu kuba bari umukinyi mwiza byo ni mwiza ariko suruse turi gukura mu gihugu cya Senegal zo ziri kuvuga ko umukinnyi yatanzwe 60 by'amayero na signing bonus 20. Ibyo ni bya biri na fe. Ibyo bya biri fe. Ariko si ntekereza ko nange. Sawa. Uyu muntu aramutsaga 150,000. Aya pa ntarye. Byaba ari ukurengera. Kwanze rego izo ni miliyoni 110 z'amafaranga y'u Rwanda. Iyo debat. Ibyo turi kuvuga izi ngizi. Iyo debat tuyihoreze. Ubwo mugumana amakuru yanyu. Oya se amakuru. Kuko nange sifite imibare iriyo. Ariko nziko utakura umudefenseri mwiza muri Senegal. 60,000 birashoboka ko 30,000 by'amayero karenga bishoboka 30,000 by'amayero ariko abare abantu babatekereza ibyo imyumvire yabo yarenze yanyu bo baratekereza burayi baratekereza amakipe nta kibazo uri kuva Senegal this time reba nka Cote d'Ivoire none abantu bafite na champion yabo iri televiziyo bikomeye baratekereza uyu mutipe wavuye muri ASEC Mimosa aza muri Young African mu mediateur ninde none se reka baratekereza uyu mutipe mu mediateur nituma wavuye hehe wavuye muri ASEC Mimosa aza muri Young African Aziz oya uyu wundi w'amatentire ufite izindi remezo nk'iry'abazahirwa Zuzuwa Pakomzuwa bamuguze 1,000,000 inga kandi noho yari mu kinyama mwiza bamuguze ngaha nyine ahubwo ibyo 1,000,000 se Zuzuwa Zuzuwa yaguze 1,000,000 ahubwo APR APR ziko yamusabye ku 100,000 bakamubima oya kare
ubaze ejo ni ikintu ushaka kumbwira nk'icemera ushaka kumwe ngo kujya muri amperi ikintu ushaka kumbwira nka cemera urana ndatasoza urana nk'uko umukinyi ugiye kujya muri Saudi Arabia arahenda kuko yumva ko agiye muri ligi iri hasi agiye muri ligi iri hasi ngiye kureba amafaranga biba ari ibyo ikipe ya Peru bango ntago ifite negotiating yeting power nk'ikipe ikomeye ku Rwanda nyafrika abantu baraza muri amperi ndakwira amafaranga y'umurengera ibyo nabyumva ariko Jewe isoko ry'abantu uyu munsi Karenzi utwemereye twazuzuwa ngiye ubwanje niganiriye na Vice Chairman wa PL yagiye gukora ni commissaire muri CAF yagiye gukora match ya SEC abantu witwazuzuwa aramukunda yegera ubuyobozi ageze hano mu Rwanda amenyesha ubuyobozi bwa PL ko bazana uwo muntu witwa Pacome Zuzuwa babaciye amafaranga 200,000 by'amadolari aseke muzi yagurisha umukinnyi mwiza yamugurisha 60,000 uyu mukinnyi kare unyemerere ejo nzahamagara umunyamakuru witwa Adama Kanda kuri Radio Televizion Senegal sibyo nyine buretse gatoya rega turashaka fact karenze ariko nayo amafaranga n'umurengera umunyamakuru muri Senegal arusha umunyamakuru w'ikigara makuru ya APR umukinnyi wa Senegal afite y'umuryango yamenya kare mubaze ikimwe umunyamakuru wo muri Ukraine yaturusha makuru ya Jihad Bizimana ibyo tubyihore cyane urya kumwikira mwene gihugu hari surutse ngo kugira ngo mwene gihugu atubwira amakuru ya Jihad yaguzwa ngahe ahembwa ngahe kugenda gutera hari gaspillage iri kuza muri bibiri yesu umukinnyi ni mwiza ariko kuvuga mu defenseur nk'ingi 150,000 reka ngurugere mufite imyumvire niba ari koko n'abayobozi b'amakipe bacu bacyumva ubwo tuzigumire hano ntako tuzigera dukina amarushanwa yo ku rwego rwa Afrika reka nkubaze Simba sibyo yaguze umudefenseri sezishize yaguze umeyer defenseri muri Cameroon muri champion shaka amakuru uyu mutipe Chemaron uti yaguzwa ngahe nusanga yaraguzwe munsi 150,000 so umudefenseri usa nge ndumva si Cameroon ntago tuzi ayo APR yatanze ariko nzi ko ayo bidashoboka zikwayo ngayo miliyoni 110 z'amafaranga y'atanga ntago jarafi yatanga umukinyi kuri ayo mafaranga bageje kuri gitano haba harimo gaspillage nibishoboka bayatanga z'impamvu bayatanga uyu mukinyi uzikumbi 150 wajya muri San Direct nabwo unoze hari academic kitwa Dar es Salaam by the way muri Senegal kitwa Dar es Salaam nkuko bavuga Dar es Salaam ngira ngo niho yanazamukiye ino nise zimwe kinyi muri jarafi bashobora kumva harimo bakuvuga bati turacuruje rwose bakamudore ko n'umukinnyi afite offre nziza ku buzima akurikije ayo mafaranga azahembwa na ari hafi miliyoni 7 turamutse ko twabyumvise bitandatu by'amayero uyu se bitanu by'amayero ariko none hafi 2000 urumva biracya conflicting ariko urumva ayo makuru ari kuva muri Senegal ashobora ko ari hafi nayo y'ukuri reje ngiyewe inkuru sije wayitangaje yego ariko ntabwo tubwiye umubare nyirizo mwakwemeye ko nabarusha ha makuru none siko tayatu ntabwo mubyemeye nyine yatubwiye we president ntabwo ushaka udashaka uyumva oya turi kukumva ahubwo president azajya he natwe twishakire amakuru kuri kontrol y'imyaka iyi n'ikibazo twari kubigiraho ariko ikibazo ariko n'amakuru twari kuzana nyuma wewe namwe rero mureke gutekereza ibyo mutekereza wenda mugenekereza muvuga ngo ibi ntibishoboka ntagaruka ugenekereza ibyo ngo ni ibishoboka ngo byanditswe muri Senegal amakuru ifite ariko burya ifite y'ubwayo abanyamakuru bo muri Senegal bashobora ku accessing kubona ni offre ya club umukinyi avuyemo 60,000 by'amayero byo birabyemera nibyo natwe twavuga yes ibyo birashoboka na signing bonus y'umukinyi ariko sign on fee y'umukinyi ntayo bazi trust me ibayimenye sibyo ibyo rero mwibihamye ubwo rero abanyarwanda reka bumve ko umukinyi aguzwe 60,000 niyo mafaranga yaguzwe muri Aljaraf ariko signing bonus niyo wemerise ngo uyu mukinyi arahenze c'est tout ariko Karenzi impamvu tuba dukomoje kuri ibi bintu tutaguciye mu ijambo hari igihe tujya tureba abakinnyi nk'ubu twiye gukomozaho cya per basketball tuvuga amafaranga abakinnyi bagiye bagurwa n'umusaruro batanze
ejo nejo bundi nubwo ari umukinnyi mwiza iya PFC ramusitageze ku byo abakunzi bayitezeho tuzaza twanariza amafaranga y'umurengera yaguzwe abakinnyi tuzaza muri Amerika tugate aba bantu uyu mukinnyi uri kuba kwatanze 150,000 ese yatanze umusaro wiza miliyoni 200,000 umusaro byo ni kindi byo nyamavu umukinnyi byo ntano bihurira birahurira amafaranga kuzi umukinnyi umusaruro none se reka ngubaze ubuse ko hazara urugero rwiza rwa hazara yaba flop twavuga abamani ariko nyine bavuga ariko si nubundi impamvu tubivuga nuko bakozwe mention ntibagire performance ariko ibyo byo biho mu Shoguru umukinnyi guhenze ntatanga umusaro ariko ni inkuru oya igihe ni inkuru kumva defense 150,000 uretse ko nemba byarana nabaye baba bari kwibeshya nanje nicyo ndi kuvuga ari umwataka ari 300,000 kamera jwere wa champion wa Senegal ari kugura 300,000 sintekereza ko mere defense umudefense umuguze ibi 150,000 by'amayero hafi 200,000 aya reje ngarukaho ibyo kuba umuntu yagura reka nkuye nk'urugero uyu munsi nshobora kujya muri atelier Dive nkanwa fanta y'5,000 ariko naza kugera iwacu igikondo kuri boutique nkaza kwinywera 600 aho rero biterwa n'ubuzima umuntu ashaka kwiga oya ahubwo umuntu arireba mu mufuka uyu munsi APR nisha ikoresha miliyari 3 ku isoko nta iki kiyofu cyangwa mukuru ariko yasigese yamukura eme cyangwa bitwaye iki umupira maguru mu Rwanda abantu bitwaye iki umupira maguru mu Rwanda ko APR ya gaspi amafaranga yayo ariko yayo yayo gute na amafaranga na ya APR kuri ingengo y'imari ese ya gaspi reka mbaze ura gaspi uravuga ko ya gaspi ugeranyije na police ngereranyije ni soko tuzi abakinnyi bagurwa ni soko tuzi abakinnyi turakurikirana amakipe akarwego yapana monsara yapana monsara agarinza karenzi twagiye tubona kuri nshuro ku isi yose karenzi nta kipe nimwe yishyira muri pozisiyo yo guhendwa ngo nuko ngo dufite amafaranga yo guhendwa niyo mpamvu na za UEFA na FIFA zifite bita FIFA Financial Fair Play ndashaka kubabaza ukagira ugarukira urwe icyifuzo cya PL ni iki no gutunga ikipe nziza Oya sinzi ni Simba na Yanga reka dufata abaturanye uri urabizi ko yifuza byibuze guhangana na Simba na Yanga sibyo none rimira hengwa ngabwira ko si yo ko Yanga igura ngibureke ngira ko Yanga igura bashakure wa police karenze bashakure wa police rero ibyo sinzi ko ari defense bashakure wande defense witwa Enoke Banga basezerwe yagiye muri Faraba sibyo yatanzwe $50,000 sibyo afite imyaka 100 imyaka 100 arimo araditari believe me imyaka 100 after imyaka 100 ko sonje kintu uriya mukongo mu imyaka 100 none uzukina after imyaka 100 Enoke Banga ubanza ba mu equipe nationale ya Congo si prospect si umukinyi baguze ngo bamufiteho projet ndee kuko gice cyo tumana imbere ko urumva erega imyaka se naguze ko uyu mukinyi afite imyaka 23 yavutse muri 2001 no 13 janvier siko nabibonye uyu ni umukinnyi ushobora gukina umwaka umwe ukaba mugurisha noneho akubye n'ibyo abantu batarimo bumva uravuga ngo umukinnyi none se eme nta mudefenseri wagurwa miliyoni birashoboka na hano muri Afrika muri hano muri Afrika muri Afrika ntawe yigura ntawe ubu si nkora mudefenseri muri Afrika epfo amugura ngaha inde nomere unyaho jamuri mamelodi usabure mu defenseur wabo muri Ax ntago wamugura uri muri Afrika ni wamugura kuki utamugura se ntago wamugura arahiri yamugura ntago yamugura ntago yamugura arahiri imaze mu mamelodi hariho yaguza ngai pasita o yamugura mu defenseur a defender ye chipes yamugura mu defenseur ni urugero niba yagura umuntu mu Bwongereza kandi kubwira ngo oya muri arahiri kwanza buretse gato wowe ubwawe umaze kubona arahiri guri mu defenseur abantu babyitondemo ashaka kumenya ikipe ya APR uzaho yifuza kugera ikipe yifuza kuhamara buretse rika yego
ubushize ya pere ntiyaguze abanyamahanga yarabaguze yabaguze ba 50 mwifuza bo kudahendwa ntibatsinzwe bitanda icyo cyose nuko ukora ba 50 igiye gukuba kabiri cyane nabishya ikibazo ni scouting system ya pere urakoze cyane itari shoboye ya Karenzi Karenzi none uyu munsi Karenzi urakoze urakoze ko yaguzwe ngahajya muri Maroc buretse gato turatorije none banzonga bakuye muri championnat ya muri Maroc yaguzwe ngahajya buretse gato rikamaze urakoze kuzana urugero okay urakoze Karenzi yaguzwe buretse maze nkubaze pyramide wesubiza nagusubiza n'urundi yaguzwe ngahajya eh nanga banza nyine n'igitekerezo ndashaka kubanza gutanga igitekerezo cyanze sesaguye urumva yarangiye urumva urumva yarangiye nakubwiye ngo iyitwa pyramide kuko ari yangiye iyitwa pyramide ijya kuvamo urumva byagenze bitu muri Champions League yaratsinzwe nihe kipe ikipe ari kumwe mu magroupe yatumye ikipe itikarifi uza kumwe we ni nyamara ndi kukubwira ngo inshuro zose kugira ikipe nziza ntago bisaba kugira extravagance ntago bisaba kuri buze gusesagura kugira ngo ubake ikipe ikomeye pyramide strategy ikipe ya Farapa keretse niba ashaka kubereka kuvuga ngo twe turabura umunimero gatatu erega eme hari ikintu karenze turakora yaburaga umunimero si turagira umupira wa Afrika tuzi ibiciro ariko si uri cyose ko cyaba abantu ubutegetsi ko atari igihombo ikipe ya Perasho amafaranga nako cyo umwaka ushize ikaba giye kure kurabashe bubu bakagenda nabyo ni igihombo si igihombo ni igihombo ushobora ngo nawe ubibazwa ushobora ngo nawe umunyuriza kuza gukora iyo audit tubikigikire se icyo si igihombo yarasesaguye se yarasesaguye mu Rwanda itarahombye umwaka ushize none se tubishime niba rero nta bitugere wayahombye kuba zose za ariko nacyozo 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 uwahombye tubona uwahombye bemere tubishime 100,000 cyose ni igihombo nagera kimwe uyu munsi guhombye nagera kimwe muhazi hombye miliyoni 10 apere gahombye miliyoni 500 njya kuba kimwe ntahagarike cyane ni kimwe kuko kuri bije ya muhazi yari ni ikipe igaragaza indorerwa mu mupira wa Rwanda kanya nkabazaye makansubiza yego tukagenda ndagusubiza aperi umwaka ushize yarahombye sibyo yego aperi ntiyatwaye champion idatsinzwe nkuko isanzwe yitwara nubundi yatwaye champion idatsinzwe nadiri yarabikoze nadiri yarabikoze yarabanyarwanda yarabanyarwanda nta nkuru irimo yes nta nkuru nkubaze yakuyemo nande buretse eh nadiri ko yatwaye idatsinzwe yego ariko ni inkuru buretse yakuyemo nande yakuyemo nande muri na pyramide yakuyemo nande muri champion na pyramide inyagiye bitatu pyramide yashoye ngahe ifite umukinnyi wa miliyoni 6 z'amadolari ifite umukinnyi wa miliyoni n'igice y'amadolari buretse ifite umukinnyi wa miliyoni n'igice yakuye muri Yanga donc mon analyse apel yakoze yageze gakenga abanza no gusobanurira urya wamwingura ambaza eh yavuye mu apel donc muri expertise donc mu homo bushakashatsi expertise ahubwo mu bushakashatsi yakoze yabonye ko icyo azize ku kipe twa pyramide ari amafaranga niba miliyoni 60 nta mudefatse mu 60 kene muri apel nemere cyo n'icyo nemere cyo n'icyo byo ni kuko abayikuyemo none sho gusana n'izo 60 ntabyo bashoye sino za seki moze duhora tuvuga ntabwo za kumwe umukinnyi yaguze miliyoni 50 icyo bita system ni ikintu gikomeye system warogeranya no system scouting ya pere tuvuga rwaziranye n'izo Rwanda tarazi mu bwongereza dore hano bwo karenzi yemerera urashaka kugera muri hano na Cote d'Ivoire urashaka kugera mu Rwanda na Senegal yemera kugira ngo izina kiri ubwo kuri transfer yari Swane yari umukinnyi mwiza ariko anagira ubwoba na hantu twakomeje kuvuga amafaranga abanyasenegali kuvuga ko imikinnyi yaguzwe ukahita wanticipating uvuga ngo oya ariko gende mbere ko ibyo 130 sibyo kuki muri gushaka ko 150 cyane nani cyane dore ko Apr football nuko gaze Benjamin Adev biti biti Apr ikoresha Benjamin Adev so nuko ngo rero ntabwo amafaranga ayo ntaho uhuriye na yareyo na yakiyovu ariko Benjamin Adev ntabwo yakwangirika ariko ko mutagarutse ejo bundi turugero niba ari by'amafaranga Apr ya basket tuyinenga twayineza amafaranga cyangwa twayineza umusaruro nabyo twarabivuze twavuze miliyoni bavuze ko yeza umusaruro twavuze ko ari gusesagura stili n'ubundi yeze tuvuga ko twavuze ko ari gusesagura stili n'ubundi yamara gusesagura twari kuvuga mbere yuko ivamo kandi twarabivuze oya twarabivuze gusesagura twari kuvuga pere imbere yuko karenze no bavuze ngo ikipe kuri kuri kurekrita ikanga kuzana poste y'umuntu y'umusenta bigaragara ko icyo nenga shuri amafaranga byinshi ku bantu bamwe ntabwo bavuze ko yes yemegarutse ariko nuko kuvuga ngo apere imbere ntabwo twari buyinenge
yayinengaga ko hari ndumva nta kibazo ifite kuyazana uwijana cyangwa uw'igitano ishobora kuzagusha nkayo dore ko yatangiye kuvuga ngo gufungura amarembo hanze ushaka gukira ikijimba uragikanda sibyo hari umuti ubushize muri uretse gato ubushize scouting system ya PLS yari ibeshye sibyo umukinyi reka nkubaze ikintu kimwe rikare umukinyi munyumve mwese sinzi niba mushaka kumva cyangwa muri kuburana Paul kuburana umvarika umukinyi APR ishaka nibishaka kuzahangana na Simba na Yanga na Mazembe n'izindi ikaba ishaka umukinyi ku rwego nazo zakenera uwo mukinyi niba APR yarizirikiye kuri 50 iziko nta urarenza 70 n'urugero azemera te kuza azahangana te kugira ngo aze muri APR azayihesha umusaruro nyuma yawo n'urugero reka umukinyi uvuga ko wize niba ari kumeza bamushaka uvuga ko wize nagarite kintu uvuga ko wize ntaho bihuriye uvuga ibintu nkibaza niba none se Karenzi bihuriye hehe oya Karenzi oya kubera opinion ye wikwataka ibyo yize ibyo turimo tuvuga ni domaine ye ntabwo nigeze nkoresha nimba ibyo wize ntabwo agira we sibyo njyewe ndashaka kubaza Rika Rikari uvuga uwo ni njye uwo ni we nayo ni ukumeze ugiye kwataka opinion zanjye nk'umuntu uzi business umva ya kugura imyumvire imyumvire nicyo kintu gikomeye cyane APR niyo ekipe ifite ibendera hano mu Rwanda twavuga ngo yakabaye itanga urugero rw'uko club ishobora kubiye club ikomeye ku rwego mpuzamahanga ni nayo mpamvu ari cyo cyaha abantu bose bayishinje uri star a domicile ni ukuvuga ngo wakabaye ufite ibintu byose usabwa kugira ngo uburi ikipe iri ku rwego sibyo bwo guhatana ku rwego mpuzamahanga ariko byarakunaniye sibyo no ku isoko niba rero niba uyu munsi Rikari nk'umuntu wize ibintu by'isoko ry'igura n'igurisha ry'abakinnyi akaba atanazi ko umukinnyi adahenda bitewe na posta ariho ahubwo ahenda bitewe n'isoko uko rimeze n'abamukeneye n'abo mu Rwanda nabo n'abo muhanganiye nabo sibyo kuko uyu munsi Liverpool irakomeye urugero ari umuntu wari umutanga urugero hano ati uretse Nunez nta muntu uhenze kurusha Vividi muri Liverpool abandi bose arabarusha guhenda umuzamu wa Liverpool arahenze kurusha bataka bose abakinnyi benshi ba Liverpool umukinnyi ahenda kuri club bitewe n'isoko uko rimeze n'abamushakaga n'abo bamurwaniraga sibyo hari abataka uyu munsi bataragurwa amafaranga uyu mwana w'umunya Argentine wo muri Chelsea yitwa Enzo yaguzwe hari abataka bataragurwa amafaranga Declan yaguzwe niba Man City mu Rwanda na Arsenal isoko rye rirazamuka niba uyu munsi mwumva ngo umudefenseri hari amafaranga atagurwa turacyafite ikibazo cy'imyumvire ariko so tubwiye mbaze statement yanjye hanyuma mvuge APR ubuyobozi bwayo guhera mu bushorishori icyo bita mu bushorishori baricaye ubwabo baravuga ngo turifuza APR itari iyi APR tubona irwana na za Rayon Sports n'izikipe kandi ubushobozi burahari sibyo mutubwire harabura iki ngo APR babazaga umuyobozi wayo afande Richard Karasira mutubwire dukore iki kugira ngo tube ikipe hatana ku Rwanda mpuzamahanga Simba na Yanga ziturusha iki sibyo barababwira Simba na Yanga ni ikipe ziri muri business ya football ni ikipe iziko yagura uyu mukenyi baherutse kwirukana nini guhe muri hehe muri Simba Curtis Chama Curtis Chama bamaze kurenga imyumvire yuko kuba bagura umukinnyi w'ibihumbi 150 ariko buretse ndakubwira kuba bagura umukinnyi 100 cyangwa 150 ntibibateye ubwoba kuko bazi ko nibarenga urwego ruri lokale bakaba bagera ku rwego mpuzamahanga wa mukinnyi Chama Berkane zazibahe 500 sibyo nibarenga urwego bariho uyu munya Mozambique ninde Mixon ari hirizazibahe miliyoni sibyo nabandi so barenze urwego rwo gutekereza gusa ngo turahomba
ngo nidutanga 150,000 kuri kumukenye nka Chemaron ufite imyaka 23 mu Kamerune tukamutanga hiri 5 dushobora kuzamugurisha 500,000 cyangwa arenga urimo urabyumva yanga uyu munsi yarenze urwego rwo gutekereza ngo twagura umukiko Onana n'urugindukiri muri Simba Onana hari umuki ari kipe APR yiza kumugura amafaranga Simba yamuguze induru ntizari kuvuga hano mu Rwanda ibihumbi miliyoni 180 uretse nsoze APR ifata Onana n'urugero kubera ko imyumvire yacu kiri lokale ikamugura miliyoni 180 Simba yamutanzeho ikamuhemba umushahara 8,000 induru zari kuvuga bati APR ni rasesagura najayo nakipirimo kubera ko imyumvire yabo yamaze kurenga urwego ruri lokale barimo Bavaria Bavaria ni ikinyobwa cyengerwa mu Buholandi kiri hano mu Rwanda kidasembuye Bavaria iri mu ngeri nyinshi zigeze zitandukanye ariko igira ni yitwa 8.6 bivukana mu Rwanda iyo ni inzoga 8.6 zirahari ku isoko ryo mu Rwanda ku madepo ubu ngubu zimeze neza cyane amakontinere ari mu nzira ari kuza abashaka guhagarara Bavaria abantu bashaka bafite nk'ibirori bitandukanye abacuruzi muhamagare 0782 5325 izanwa na niyo Kigali Line Market ifite icyicaro hari muri Chic muri etage ya 3 8825 3325 turacyari kumwe kandi na Forte Bet bibutsa ko ari ero saa 10 byari match na saa 3 hari zindi no muri Copa America ndumva guhera saa 6 z'ijoro hari mo imikino turi kumwe kandi na Luxury Garden abantu bashaka gukora ubukwe bakabukora ahantu hasobanutse hari na za apartments hari parking ihagije hari bar isobanutse ahantu wafatira n'amafoto ku buryo atari ngombwa kujya kwifotoreza handi mugare hari na Norvege yita Luxury Garden ugeze ku isoko rya Norvege utambika muri metero 200 n'icyapa ku muhanda kihagaragaza ko buganyeyo nababwira iki rero nongera kwibutsa abantu ko bari muri finissage z'inyuba mujye mugana Twyford ku makaro n'abambere ku matoilette yo mu nzu ku madushe ku bintu byose ku birahure bisakara ibyubaka nibo ba mbere kabisa ko Twyford ihagarariwe na Martin Hardware Limited hano mu Rwanda yamaze kufata navuga ngo ubushinwa bwose Kenya, Tanzania, bose biririmba Twyford. Nimero ya Twyford ushaka kuba kugeraho byihuse cyane ni 0781 3994 3303 eme jambo ni ryawe. Okay. Yes, arakoze Karenzi ngewe icyo twa turi kuvuga bishobora kuba banotatu tutari kucyumva kimwe cyabo batari kucyumva. Kuba umukinnyi w'umudefenseri yaguhenda akabagera muri miliyoni 100 bibaho. Ariko iri foyo kureba ngo numukinnyi ki avuye he niyo kintu twese turi guhurizaho hano akanya nakubwira nti uri buze kuza kumfasha byibuze umbwire nka match nk'eshatu wenda nk'umuntu tumuze muri equipe nationale utanze urugero nko kuri VVD muri Southampton ndakwibutsa ko yari amaze kuba titire mu equipe y'igihugu Burundi witwa Declan Rice yari amaze gukina ero amaze gukina igikombe cy'isi ari titireri ndetse amaze no gukoresha equipe igikombe cyo mu kumwe n'Uburayi nk'umukinnyi kapiteni w'equipe ya West Ham urumva ndetse nabandi hari Maguire yari amaze gukina igikombe cy'isi ari titireri mu equipe y'igihugu yabongeza 2018 aka kanya ushobora kumwe ngo ugiye kugura nka Chemaron miliyoni 200 nkabyumva ukavuga ati yabonetse ndi Cameroon wabwetse na Cameroon oya buretse Chemaron agomba guhena aka kanya muzi mu ikipe twa Simba muzi umuntu kina mu Sport ari muri Cameroon oya ngende kukubwira aka kanya ari muri Simba yamuguze muri Cameroon nyine banzu nyumve cyangwa si yamuguze banzu nyumve yamuguze muri Coto Sport garuwa buretse yamuguze Coto Sport garuwa muri Cameroon nikimenyimenyi baravuga ati turaza dufite inonga bakuze kuri amafaranga yakuze yamuguze angahe va kujya kuri Chemaron ni rwo rugero naguha sinigeze nkuvugiramo kare reka nsoze ibyo mvuga ariko niwe umuvuze none se kare nge muvuze turaza nkamusoze reka musoze nuvuga ngo aka kanya ashobora kujya kugura nko Chemaron sibyo cyangwa se wenda nkavuga ndibuze kujya nko muri Yanga cyangwa se n'ahandi hantu runaka nkagura umudefense bitewe n'uko namubonye yigaragaje ku ruhando nyafurika kuko bya bintu arabirenze ari capable yo kubikina ku rwego rwo hejuru aka kanya turibaza ngo iri soko impamvu dushobora kuvuga ngo hazamo iyo extravagance sometimes iri soko ayo ma equipe nibyo ashobora kurisha kuri hahiraho sibyo mpamya neza ko ari Hilary Omdurman
APR mugari kuri iyo soko ntago ishora cyane kurusha ari hirano Omdurman. Hano nta na kimwe cyakanya sinzi wenda nimba ko ari hirano Omdurman nkuko bivugira mushakaga twavuga ko APR atega papu ari hirano Omdurman cyangwa ari hirare yafashe umwanzuro kubivamo. Nabyo turabitanga amakuru ariko niba naramutekereje banzu nyumve ari hirano Omdurman akakanya niho bifunga ifasa kino nititire nago yavuye mu nzofe hano nititire muri hirano Omdurman uyu nguyu ufunga ifaso Savedirike kuba ibyo no mu France ari umukinnyi kuba ikipe yagutekereza no kuba ikipe yagutekerezaho nago bita bigushyira kuri standard yo kuba abantu baguspendinga amafaranga menshi ngo warugira ruzwi na urundi rugero ikipe bamanzitsire twe tutasobanukiwe banzu nyumve bage bagarukira kurangahe reka manze nkubwire ariko abubaka projet nkuko ikipe ya APR iri kubaka projet baravuga bati twebwe tugiye gushaka tala nkuko wenda ufite amahirwe vestiaire n'ikipe ya APR ashobora kujya kure matches n'izi nakaba yarabonye wenda nk'uwo mutana makina akavuga ati twamwapprochinga sawa ariko se isoko rimeze rite akakanya ntabwo ari isoko turarizi kandi turarireba ntabwo ari uko Perez yanze kugura Mbappe banza wumve ntabwo ari uko yanze kugura Mbappe ahubwo yaravuze ati byo Paris Saint-Germain yifuza sometimes arimo no kuba twasezagura bete twategereza akazaba kandi rya ni ikipe y'ubukombe ntabwo ari cyo kibu cyabaye uwitwa Perez mu mwaka wabanze yabwiye utwe na Serie A kemeranye banza wumve yemera kuri kuba tutarava kuri iyo topic uwitwa Perez yabwiye utwe na Serie A aramubwira ati miliyoni 200 z'amayero nimba muzemera turazitanga izirenze izo ntitujyayo turamureka Paris Saint-Germain hari kintu kumuje uvuga ati twebwe ntabwo turibuze kumurekura utakirenga ntakivuze utakirenga hari icyo bitasitandarde ntabwo ambwira ngo uko ngo reka ari kintu rukomojeho tutarakirengaho hari umukire bita Tamitayo niwe nyiri ikipe bita Alta Solar yo muri Djibouti yaraje aje muri Alta Solar muri Djibouti n'ikigo kitari cy'umupira azana abakinnyi nka ba Alex Songa azana ba Salomon Kalou azana ba Retraore bano ba Burkina Faso araza ashora amafaranga arenga bireka gato karenzi mbabarira munota umwe buretse gato ntago turi kuburana icyoze muri kwita muvuja mutarumva na opinion kandi twateza amatwi abanyarwanda barakumva natwe duha umwanya gatoya ashora arenga miliyoni 2,500,000 z'amadolari ni naho haje projet ya batteri projet icyabaye mu muri Alta Solar ni iki ya mafaranga yose yashoye yarahiye kuko iyo Alta Solar ayo matsinda ntiyagezemo kandi yasuye amafaranga y'umurengera buretse gato ndangizeme APRFC uri shoko ari cyo yarigamije Alta Solar yarigamije guhangana kagera mu matsinda kandi yarenga oya ntago yarigamije yashakaga amatsinda aje kumenyekanisha igihugu karenze nyine na Alex Songa uyu munsi wa none nibyo ndi kumubwira uyu munsi wa none nibyo nyakubwira kuri APRFC yashatse kubigana inatwara abantu ba Froge batwaye muri bakwaye muri Alta Solar izana abantu ba type b'abagande ba Ruwanga bande proje ubona ko yapfuye ntacyo yagezeho kuko ni kimenyimenyi abo yashatse ejo mundi mwe mwatubwiraga ko buretse gato regis ejo mundi mwe mwatubwiraga ko aba baguze ari flop nagarukwangiza iminota no uyu munsi wa none ari cyo ngicyo twese twaba twarangije cyo gukora aho gukosora amakosa bakoze ntago umuti wa Perez cyo kuba yaba ikipe ikomeye ari ukujya ku isoko ngo yikore amafaranga y'umurengera ijye kugura umudefense w'$150,000 by'idolari umuti n'uyu wa mugane gura abakinnyi warebye igura Burundi nka polisi baba oya wiza na polisi nago turi kwanariza polisi nago turi kwanariza polisi wala scout inzeneza ushobora kumubwira Burundi akaza kanono umuki ime yakomeje ku kintu kiza bwa ngo uyu mukinnyi nibwo akizamuka umuzine akinye se zine ntago arakinya mu kipe y'igihugu ibihumbi 150,000 gutara ku mudefense n'uyinyi kugira ngo munabyumve neza mu byakire hakiri kare niba ari gaspillage APR igiye kugaspia mu bibone twe ntabwo tubishimye APR rimire shaka umukinnyi mwiza hari hano muri Afurika byo birumvikana niba umukinnyi baratse bumve ariko uyu Yusuf mwiza ntabwo ari mwiza muri Afurika mutibesha abantu ntabwo ari mwiza muri Afurika ntabwo ari mwiza muri Afurika umwiza ni uwuhe abeze muri Afurika nijye muri arahiriza n'umudefense nijye muri Zamarekiza n'umudefense abeze muri Mamelodi ranking ranking nta kibazo abadefense araza amadefense makumyabiri yari carapfa igera hehe muri Senegal bamuce mu ijambo arimo gutanga umuti APR yakabigenje tubwire rata umuti
Oya ngereka ngo tanga. Kuko nuze kumuze gutanga kuvuga mwavugaga gusa nta solution mufite biraza kuba ari ikibazo. Ureka tutanga. Mutanga umuti. Yego reka tutanga. Sibyo. Aperi kandi twahereyeho ndi wamunaniye. Oya reka nta kibazo wenda. Ntabwo turi mwipiganwa. Yatanga igitekerezo nange nganga. Nukagaya ikintu udafite solution. Nari solution n'icyo ushaka gukumvisha abanyarwanda. Oya tubwire nyine. Twebwe turumva tubwire tuti aperi yakoze gutya nibiri kubikora nabe. Icyane. Umuti ariko ibyo bumvisha ndaka mukubwire nta kibazo. Ibyo bumvisha na 50. Banze nyumve banze nyumve. Urumva reje. Wenda n'ikintu kibaye. Urumva ni topic urumva inabalized. None se uravugira rikare. Banze nyumve. Oya apana umuti. Reje ko matugwe ko ufite nawe. Buri muntu wese agira opinion ye. Wenda si ngombwa kuje stable kuri cyo. Opinion ye nk'umuti. Yego urumva reje. Nuko wavuzaga amafaranga aramutsagera abantu bakwiye kuhita batangira audit when this time bise bihinduka ushobora kugira ibitekerezo biri mu nzira ebyiri ku kintu kimwe birashoboka urumva ubitewe uhinduye mind ariko ngiye ko nge mbibona ikipe ya Perez ni umutozo w'imyaka 3 ndabyemera nk'umuje gukora projet nuvuga ngo nimuje kubaka projet akakanya n'umuntu ushobora kwicara akavuga ati nkeneye umukinnyi uyu n'uyu ariko uri muri donc uri muri nabyita nka nko muri range cyangwa se nko mu kigero urumva cyandi ma equipe dushaka kwifuza kugeraho wenda agera agura mabo bantu ariko tukubaka projet nk'uko urugero wenda nka Seki Mimoza ukagenda ugakora nk'urwo rugendo shuru ukavuga ati okay simfite tara nyinshi nta kizo ndagenda hariya muri Cote d'Ivoire n'ahandi hagiye hatandukanye shaka izo tara cyangwa muri Senegal ndabizi ko ushobora kubona tara z'ibihumbi 60 twavuga ko nizo miliyoni ijana nta kizo zitwaye kuri we projet ya gusipendinga kuzageza igeze ku kishaka ari gusesagura umva spendinga ntagiryo jambo ariko nubundi guspendinga basanzwe spendinga ko niguze umukinyu sa ariko ubu ujye kwishyura umukinyu cyereka nimero overspend uvuga no overspend uvuga se spendinga ko spendinga ni bisanzwe ara spendinga ubwo yaba ari overspend wenda reka nkwenge urugero nka Paris Saint-Germain yakoze projet ijyanye no guspending ariko tubyite gutyo ishaka champions league nta gite spending yaragerageje biranga kuva yabaho nta gite spending nze guspendinga no gusora cyereka nimba ari overspend eme umva nkubwire ubwo rero uvuga umva nkubwire reje nta record we na rikari na eme mu byumve kuko aya namakuru magazeho igihumbi ku ijana aperi yiteguye gusesagura nkuko mu byita nkuko Simba isesagura nkuko Yanga isesagura yiteguye kubikora nigera kugeza ukonzi sizime igihugu cyacu ukonzi hano sizime igihugu cyacu ntago bizashoboka ko iyo bidi itazakorwa reka nkubaze zatangiye gute ntabwo zatangiye zisesagura zatangiye ziba tureka tugerageze haruna yaguzwa ngahe haruna yaguzwa ngahe muwe mwaka mbwira muwe mwaka yaguzwa ngahe muwe mwaka ibihumbi 60 by'amadolari muwe mwaka amadolari agomba kuba yarikubye kabiri ugereranyije n'igihe bamuguriye barasesaguraga uyu munsi niba tugifite imyumvire ko APR iguze umukinnyi w'ibihumbi 150 yabisesagura ntabwo tuzajya Ibyo turabitindaho ngo niba hari koko abanyamakuru turi kubafata nka source kuko banariyo bakaba ko ari ikipe yamushakaga nini ndetse rikari wivuge ngo ni niba ari predicted what niba unexpected destination ubwabyo iyo mvugo yabo irumvikanisha ko mu byukuri batungwe no kubonaje mu Rwanda impamvu ro ni nyinshi ariko ntekereza ko icyamushituye na mikoro arimo kuri risoko ry'umupira rero ku mupira cyo mu Rwanda uri kuri zi standard
byagorana kugira ngo ikipe iziyubake yangane mu ruhando rwa Afurika idafite ikintu cyasa nkaho cyakurura uwo mukinnyi kiba cyamuyobya. Of course, uvuze ijambo ryiza. Icyambere cyamuyobya. Ni uko gusesagura rero turi kuvuga twebwe. Eh, niba ariko gusesagura ni ijambo negative kurusha uko. No, urumva nawe hari ibyo kongera. Nibwo buryo bwonyine. Nibe ngomba gushyira kuri Sudan mu nzu y'ibihumbi ijana. Ni buryo ndi kubona peri ishobora guhangana kugusesagura. Cyangwa n'indi kipe. Idasesagura amafaranga. Eme wivugiramo cyane. Yaguze abo bakinnyi bafite izo profile ya peri ishaka. Twese tunazi ko ibyishaka bahita babifasha kuko bikunda. Aho kugira ngo ayo mafaranga uyakoreshe bakinnyi badafite iyo profile byitwa uyuko yaho wifuza ese binjemo yarafite iyo profile yarayifite byibuze none yarafashije iki ntabwo yakinnye yatsinzwe cyane se ko mu kitanda cyakagombye kuba byaratanze somo rero itekerezo cyanjye tunakigira byo kuyizinda ariko navugaga nuko ngo APR kimwe n'igihugu cy'Rwanda izashaka kwibaka ngo ihangane mu ruhando rwa Afurika ikava mu mboni zizi zacuze hano tuvuga ngo Kiyovu tuzahura ku isoko ngo ayise Kigali bizaba bimeze bite ikavaho ngaho koko nibishaka kwibaka kugira ngo nicyo kintu bari baribeshyeho first of all ntabwo mukinyo re wese yayoba ikipe ifite izina ifite nibigwi muri Afrika ngo aze kuza mu ikipe yo mu Rwanda aramutse atakurikiye amikoro birasaba ronga mikoro abari yo bari tayari kuyariko nta kindi cyayo mikoro arahari amikoro arahari ariko bayatanga izina ryambye muri sec ni muri defense ya miliyoni 300 wumve ko ari utwi akenshi abakinnyi basesagurwaho cyane none tubyite gutyo akenshi bikaba ntacyo bitwaye naba hagati n'imbere je numva pere twareka tukazayijeje tumaze kumva mu cyumba cy'ibanga byose na none ibyo twabigarutseho mwaka ushize rega bazana ba ruwanga n'uyu munsi ko batangiye kuzana bakimurege umudefense mbizana na 50 ikipe udafite izina udafite ikibazo cy'amafaranga cyarafa abantu batwumvise nabi abantu batwumvise nabi ikibazo si 150,000 by'amayero ahubwo ikibazo ni ubitanzwe profile ni iyi mwebwe rero sinzi icyo murimo mushwanye mureke rero tuzamureba kuko jewe reka mbabwire uwo nta APR dakwiye gutanga 150,000 ku mukinnyi itazi ku mukinnyi badafite profile y'ayo mafaranga profile imyaka makumyabiri niyo kuye amafaranga se yakoresha miliyari yego bagakanya mbwira ngo itanze izanya ziski kuri miliyari ebyiri APR navuga nti sawa n'ubuye fata 150,000 ujya nibuzane kuri so mudamu umudefense wa South Africa banzamo muri n'urugero banzamo mu Melodette na Pepe uramuzi na uzagira ntawuza APR ifite amafaranga nimbi sikinga amafaranga wa mukinnyi wa mbere abana kudoda highlight ngo muri aricara 150,000 ninde profile izwi cyane nkuko bivuga ni 150,000 hari munsi yayo rero ari nk'iyo ngiyo uko nge mbyumva ariko icyo nge mvuga mureke turebe n'izindi transferi tutaza kuguma kuri iyi ngiyi kuko icyitwa concept dufite hano muri studio ntabwo turi guhuriza hamwe kumenya ngo gusesagura ni iki turi kubyumva kimwe ese APR yanyura muzenzira kugira ngo izangane na Simba na Yanga na za Mazembe na zaki ntituri kumva iyo nzira urakoze umukinnyi yaza hano i Kigali aje kwa kwareba iki mu bijyanye n'umupira w'amaguru niba nta mafaranga yabamuzanye twese icyo duhuriza n'uko ikipe ya APR ifite pishanini APR ifite amafaranga menshi nimba APR ifite amafaranga menshi ntacyo bitwaye turi puru nabyo kubera kugura umukinnyi w'200,000 by'amayero 300,000 ariko se uyu mukinnyi mugani nubwo ari muto byibuze iyo experience APR ishaka arayifite cyangwa n'ukujya kuba ariko nakubajije uwo bazanye ufite iyo experience yabafashije donc ndagumwe urugero mbahoma yabafashije gutsinda nitse ko cyo piramide babonye ragitsinda niyo gitsinda yabajyanye mu matsinda se ubugenura ntago ari kubikora wenyine ariko mbahoma n'urugero rwiza guko yarafite iyo profile akino muri renjo gukira ko mutuma tutajya no kuyindi transfer niba ihari eme umwaka ushize APR FC yakoze transfer sibyo yakoze yadopse politique yo gukinisha abakinnyi b'abanyamahanga iyo politique imaze kuyadopta yemejwe bwa nyuma yemerwa gukorwa haburaga ukwezi n'igice kuva muri speculation yo kuvuga ngo okay none twagura abakinnyi tugakina haburaga ukwezi n'igice ntago bigeze na rimwe banegosia umukinnyi ufite club sibyo kubera ko bari bafite igihe gito baravuze ngo murebe umukinnyi ufite profile wakinyeho Champions League ariko apamo yarafite ikipe banze nyumve yarafite ikipe ariko itamuhenda niwe mukinnyi wahendutse mu banyamahanga baguzwe for your information kurusha na Dani yes kandi afite club oya Dani uyu mubara Dani yaje nk'umunyarwanda uzabaze neza hanyuma bigenda bite yaje nk'umunyarwanda
yakinaga nk'umunyarwanda yaje nk'umunyarwanda ubyo ariko tureza akina simbizi yaje nk'umunyarwanda yaje nk'umunyarwanda no mu ikipe y'igihugu yagezemo ibyuko yavuyemo uzabibaze no kuvuga iki abanyamahanga baguzwe icyambere bije yabonetse ari nye iboneka mu gihe gito kubera ko bitari byarateguwe baguza abanyamahanga muri range y'abanyarwanda ndetse benshi mu banyamahanga banaguzwe make kuyo kwasanzwe kugurwa abanyarwanda picu yaguzwe amafaranga 40,000 by'amadolari ayo ni amafaranga ba Jaber barengeje baruboneka barengeje icyo rero nshaka kukubwira aba icyo nshaka kuvuga ni ukuvuga ngo eme icyo nshaka kubabwira niba ko twifuza ko shampiyona yacu tugira abantu baduhagararira bakajya bakadushyira ku rundi rwego ekipe nk'izi zifite ama institution zifite ubushobozi izi za polisi za Rayon Sport za sorry Rayon Sport nago nta bushobozi zifite za APR zifite bije APR na polisi zifite bije nizidufashe byibuze nka polisi ishobore kujya kugura umukinyi byibuze azamishaka byibuze kuko uyu munsi ntago polisi yajya gushaka umukinyi azamishaka sinzi niba tubyemeranyaho APR sezishize ariko polisi umuyobozi wayo yavuze ko iri tayari yo yajya ku isoko cyetse ndabanyambagiza niba ari bo bazaba bafite imyumvire yo kuvuga ngo ntibarenzaye itarimo ishobora kugura kirongozi wa miliyoni 40 yarananiranye n'eshanu zibaho bashobora kuzishyiraho eshanu hashize ukwezi zarabuze iyo uyibara iracyameze nk'izindi zose urumva APR mu myaka 2-3 ishize si ikipe yashoboraga kujya guhangana na azamu ku isoko si ikipe yashobora guhangana na singida ku isoko sibyo ni nayo mpamvu indege itazimaga akiza karigura umukinyi mwiza arigura ari umuntu uva muri Senegal niba kuri yeme yumva umwana w'umudefenseur wo muri Senegal mu ikipe ya cyane w'imyaka 20 yari amagabo ubugeze ariko ntiyakini nyine reba list y'ejo rega guhamagarwa na KD yahamagarwa akaza muri National akagira kamwe yo muri Senegal ariko nawe ndagira ngo umenyeshe ko soma soma uri mu agent ikipe ya Senegal yatwaye cyane ubushize nibyo shampiyona yoroshye abakinyi bavuye bagatwara cyane abo muri izo shampiyona muvuga bari South Africa yari iri ihenze oya muri Senegal bwaye tujyane mu Senegal niba kubwanye ndagira ngo umenyeshe ko squad ya Senegal yatwaye cyane ubushize mu bakinyi 20 makinyi 23 batwaye cyane ibyo ntubitanze reference makinyi 23 n'ubwo mubwire ariko ni reference turimo turaganira n'ubwo urwanda ko duhora muri kimwe cy'akana kenshi cy'acane ufite champion kangahe muri Afrika muri champion 8 zambia muri Afrika cyane ntago ari igipimo cya champion ibyo n'urucaba ariko ndagira ngo mubwire ko mu bakinyi 23 batwaye cyane muri Senegal 12 urugero rwa champion ururebera urugero rwa champion ururebera ku makrebe performance y'abari mu mugana wa Afrika 17 y'iburayi 17 mu batwaye sobanuye ko Senegal ni igihugu cy'umupira umuntu uturutseyo twamuga n'abashe barasutse n'abahanga tutabishya Serif Bayo w'imyaka 35 aragera hano akabinyenyeri hano Senegal n'abanyamupira Kadim Ndiaye aranye kinaga yari umuntu batanazi ariko n'umunyezamu ariko araza hano akabatitirira mu ikipe nka Rayo iyoboye Senegal ni igihugu cy'umupira ngo tujyane mu cyumba utatu yobye tutagaruka ku nkuru imwe gusa ni ukuvuga iki cyetse niba nta ikindi gihari kuko nacyo nemeza cyo akano ikintu gituma ngaruka kuno mu defenseur gusa nuko avuye mu gihugu cy'umupira hakaba ndi kipe yamushakaga ariko kandi bikanakubitiraho ko akiri muto ari umuntu n'ubundi wakwizera hayo mahirwe ko ashobora kuzanagurishwa akaba yagaruza yayandi ayo yatanzwe cyangwa nakubye Bruno tayifata ahubwo APR yasubiye inyuma cyane kuko ayo mafaranga mwibuke muri za 2000 amafaranga baguze bakarekezi mwibuke amafaranga baguze ba Papi Fati muri 2005 Papa Fati ndumva ari 2010 2019 gutyo ariko kageze ari maso bikagenda bite reka nabyo byarafirinze ko ntabwo byatanze umusaruro ni kuri nibonya Afrika ariko uzwe yageze kimwe cy'akabiri iki gikombe cy'Afrika kugira kugira cy'aba Papa Fati ko Papa Fati habuze ho gatuzi ko ariko nibyo umupira kandi byemera nabyo bagezeho banganya na ni yihera ni satisfaction ihe ku munota wanyu ibyo umupira bituma biba coincidence ko harahiriho ritwara ibikombe oya harukubaka ariko bisaba guhozaho APR itaza gucika intege kwanza ngihimbure ndihindure na politique nta APR tubona aka kanyirimo guhatana n'izi kipe z'ikigali ntabwo ari witwa ruko dufite
sinfana APR rwose ndi bantu badafana APR n'abamenya n'abafana babizi bose ariko APR iza gukomereza kuri wa mujyo ari irimo iba iri kurundi rwego zizasimba niho zayisigiye nemera ko zayanga niho zayisigiye abakinyi bose b'intora ngo muri Simba nayanga bazaga muri APR kubihagarika zayisize muri ya politiki bano bantu n'abantu basesengura kubihagarika hari hari impamvu ikomeye kandi ari ngoma kandi byagaragara ko hari kontineri zamanukaga hari kontineri zamanukaga barihagaritse kuko abantu bagomba kutayipfusha ubusa bakabikoresha neza this time igere n'ibyo turi kwanaliza ariko kare tujye mu yindi nkuru ko guhera mu kwezi kwa kabiri timu ya APRFC iri ku isoko ry'umupira w'amaguru muri Afrika sibyo iri ku isoko ry'umupira w'amaguru muri Afrika si ibyango byawe uri muvuga ngo barebe ngo kuri YouTube cyangwa kuhehe ngo profile ngo uyu mukinyi yakinya yageza kumureba n'amaso yabo bakamureba ibyo akora mu kibuga uyu muntu ari ku rwego rwacu tureke kuvuga ngo hari umushaka ngo hari ikipe twaramubonye akina ari ku rwego rwo kuba yakina mu byo twifuza ibyo bitandukanye rero n'ibyabaye ubushize bagiye kuri tele niba rero ushidikanya ku byo babonye nge numva twategereza tukabareba mu kibuga kuko uyu munsi gushidikanya ku muntu Senegal ubwayo yatoye nka meilleur défenseur muri Senegal numva twaba turengere ntitugize tubyumva kimwe rumva ariko niba kuri ibibazo su kunenga ibyo babonye ahubwo byaba kugura ibyo babonye ngo donc umushima twavuze tubira matchinga no kuba mugura miliyoni ijana ariko tujye ku yindi nkuru ntacyo bitwaye icyo ntemera ni uko niba ikipe ifite amafaranga hari indi standard nyine nimba ishaka kugeraho hari uko igomba kubigura it's fine tujye ku yindi hari ukundi igomba kubigura yagombye kuba nimba ifite ubwo bushobozi nimba ifite 200,000 hari ahandi hantu yagombye kuba ibona umudefenseri uri kuri calibre ufite new experience kandi n'imyaka ari kuri calibre niba gene nemera ko umuntu uri muri kuko ntarambona niyo mpamvu wenda niyo mpamvu kuko ntarambona muri kuri iyo mikino nyafrika APR ishaka kudominaho niyo mpamvu ntari buze kwita mbivuga kimwe nuko namvuga ngo nabonye umuntu muri mediama cyangwa no umuntu wabahangana na muri equipe akora ibi nibi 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 biratandukanye ikiza abantu bose basigaye bafite internet sibyo bafite barananaliza yo tuvuga umukinnyi ufite profile hari profile hari hari cyo tuzinga profile sibyo ngo tujye mu cyumba kibango byumva profile ya mbere nuko ari mu nya Senegal wo ugendera kuri passport umu Senegal wese ntabwo umunya Brazil wese azumupira umunya Senegal uwo mutitire mu ikipe ntabwo azumupira ikigu igihugu yari Jarafa igera he ntabwo ikibazo cyahigera none si nyine nibyo byo amakipe menshi none prove bagwa yubwo umbwira ngo ya provinze hehe ati ni ikipe y'u Senegal tuvuge ko ari produit ya danger abantu bose bahise batanga bakamuhamagara bavuga ngo yarahamagaweho yahamagara ariko ntiyakinye ntacyo uri kugomagarwa ubwabyo ku ikipe y'igihugu nka Senegal kugutekerezaho ubwabyo ku gihugu cy'abanyarwanda ikipe nkuru ari kugira ntacyo aho wabo sina shaka muri U20 noneho tureke no kuvuga ya cyane U20 biba bikomeye ko nabo barazumeje mukeneye no kureba context ya buri gihugu no kuvuga ngo Senegal kuvuga ngo ntihatana ku rwego rwa Afrika mu ma club ntago ama club yayo ariyo concept yayo urakoze ntabwo ajye guhaha hirya no hino bakinisha abakinnyi b'abaroko impano zabo zikiri nto bakazigurisha niyo politique yabo ntago wakumva ikipe muri Senegal ngo yagiye kugura ngo umwata kukomeye ngo muri Cote d'Ivoire mwagiye kugura ngo umwata kukomeye no muri Simba ibyo ni byo champion bidakomeye nyine no rucabana tujye mu yandi makuru mu cyumba kibanga ubwo twinjiye nta wundi mukinnyi uragera hano kandi twumvikanye ko tutazababeshya tuzaba amakuru duhagazeho 100% kuko mu cyumba kibanga bara ntibasinzira barimo barakora mu mwana ijoro ibintu birahinduka buri munsi barabyuka bagomba kuzana umukinnyi wo kuri kabiri ejo bagahindura noneho byinjiyemo n'umutoza mu cyumba kibanga arazana spécialiste technique akabwira ati "Je ndifuza ibi ndifuza twabikora gutya ndifuza byagenda bitya nkurikije abakinnyi nabonye bihakenewe gutya na gutya yatangiye nawe gushyiramo noneho tushe iri technique ku makuru mfite
tuzababwira bitarenze iki cyumweru. APRFC iri mu biganiro n'imwe mu makipe akomeye hano ku mugabane wa Afrika. Azwiho kugira impano zikomeye. APRFC irimo iranegosiya n'iyo kipe gusesa amasezerano, kugura amasezerano. Iyo abakinnyi bayo babiri bakomeye muri Mediane ya. Abakinnyi se bo nibura Tams and barazumvikana. Abakinnyi bamaze kumvikana na APRFC ibijyanye na terms and conditions babiri. Zabo babiri basanzwe bakinana. Personal terms zararangiye. Club bigeze ku kigero cya 90%. Bitarenze iki cyumweru. Abakinnyi babiri barasesekara Kigali. Kare wadufashije ukatubwira igihugu gusa cyonyine. Ntutubwira izina. Oya mbabarire. Oya mbabarire kuko njya kuvuga ibintu. Hari kuvuga ibintu nabitekerejeho bitewe n'amakuru. Ari nk'izina yonye nta kibazo. Ariko naniwe kuza hano nkababwira nkababwira nkahimba igihugu nkakibabwira. Murashaka ko ntekereza igihugu nkakibabwira. Ngewe si uko nkora, ndababwiye ngo ni igihugu gikomeye mu mupira muri Afurika. Abakinnyi babiri bakina hagati mu ikipe imwe. APR itavunja mikataba. APR irashaka guterura icyo bita duo, irayigura yombi. Iyo duo irayiza aho ngaho nibashaka bashyiraho miliyari. Ndiyo niba ari bazisesagura. Oya pano gusesagura, navuze ngo mu gihe umukinnyi ave muri club ifatika ukavuga tu umukinnyi ugura amasezerano yo, bitewe nuko ni umuntu namubonye muri ese matsinda yagezemo afite profile imwemerera ayo mafaranga. Ibyo ndi kuri ya profile twavugaga, iyo ni jugement yanyu. Niba mujije mugasanga Swane atari umukinnyi ukwiye kuza muri APR, kuza muri APR si ikibazo. Hari umuntu yandikiye message aramubwira ati nibyo kwishimira kuba APR ishobora kugura umukinnyi muri Senegal. Nta muntu utabyishimiye, ntabwo mubyemera. Ntabwo mwatwumvise rwose. Uzi ko ya Jarafa ari ya kabiri muri Senegal? Yego, ni ya kabiri. Mukaba mwe muvuga ko nta kintu hanavuye. Ikipe ya kabiri cyo muri Senegal. Champion ntabwo ari ikipe ikomeye. Oya. Igera he hanze ya. Ubu nta hano muri akajya muri shuko. Ubu nta kipe nimwe nabi ya kabiri ukavuga ko byaye chance. Oya, bura ikipe ya kabiri muri champion. Erega niyo Rayon Sports muvuga yabaye ya kabiri. Iyo bavuga ko bya chance. Iyo Rayon Sports muvuga ko itariho ntabwo yabaye ya kabiri. So nuko mubigiye mubijyana muri condition cyangwa se na. Na uvuze ya kabiri. Vuze ya kabiri muri Senegal. Ya kabiri mu Rwanda. Iyo mpamvu ya kabiri mu Rwanda njyanya ni ya mbere mu Rwanda. Ariko ya kabiri muri Senegal irarenze paraporo y'umupira wacu. Oya. Cyane. Oya. Uvuga ngo ni ikipe n'undi na champions league izayikina na kibyose. Icyo mvuga, ni kimwe. Si ikibazo kuba ni ikipe ntoya. Buretse gato kuba uyu mukinnyi. Kuba umukinnyi yaza mu Rwanda si ikibazo. Usoma igifaransa. Fungura iyo titre. Ugere kuri kuri ni titre ya equipe ya saison. Ugere kuri Alisson. Kerezi. Naya kwari umukinyi mwiza byo ntawabitsinzeho. Icyo twatinzeho ni standard ya standard n'amafaranga. Kuko nibiri kuvuga ndikuvuga ngo ndikuvugana n'uwo bitada makanda kora radio televiziyo Senegal. Kandi ari kumbwira ibye mu mushaka si Yesu Senegal kuvuga ni one of the best. Niwe uvuga hari umugani mu gifaransa ngo kisorosa sasamba. Ibisabira sabira. Kandi ari kuvuga ko no ari kuvuga is one of the best. Buretse gatoya. Ari kuvuga ngo is one of the best. Ari kubimbwira utagira ngo ndino kubwira. No buretse ntago umuzi ntago yari iri hano ntago usi cyakora niwe munyamakuru wa mbere muri Senegal. Kuko twari akigano kare twavuga ngo ari muri top bazo bita Damakande. Kuba udafite connection munyamakuru ba siporo baza niwe munyamakuru wa mbere baje hano muri bar buri Senegal. Uretse gato ku breakinga kugira ngo uretse gato ushaka amakuru mu Rwanda ya siporo ujyanye no kuri karate. Uretse neka nkubaze nanjye mubaze uri muri Indonesia ugashaka amakuru yo mu Rwanda ya siporo wajya kwebaza umufundi ushaka kunyabaza ariko yabaza karenzi none tukubaza bonyeri riri kuri kibazo uramuzi se kuri udafite connection ya no rikari ubaye umubaze ya Savia uya baseka bamubaza amakuru ya hano Kigali yakubwira ibya police ibi n'ese maze aho ngo uhereze. Abavuze ngo msome kuri defense centrale barimo bakora ikipe ya saison bavuga umunyeza mu gardien Cheikh Londoy wa Jaraf Ariel Droit ubwo ni nyuma iburyo Ibrahima Bite wa Generation Foot akaza defenseur centrale droit kinishinjyo ari Aliune Swane
la concurrence fut rude à ce poste. Ngo kuri ngo byari byari ewa no kwari gukubana kuri uwo mwanya. À l'une soignée est toutefois désigné tout juste devant le Pikinois Umari Nibarinenge. Ubwo fite yakinira yitwa ushobora kuba ari yo mpamvu bamwitse Pikinois Simbizi. Le Medinois est non seulement un roc, ni nkuru n'urutare. Roc ni nko twasobanura. Qui a disputé tous les matchs, wakinye matches zose de la saison. Mais aussi un fait technicien, fin kiyunguruye un fait technicien numu akaba numu technicien qui passe les lignes par ses passes nvuga ngo casse les lignes qui casse okay casse les lignes ya no se mvuga se de belle diagonale ngo niho kwa mbukiranya kuhindura nk'impande pour jouer dans le dos des défenseurs adverses. Kugira ngo akine imipira nyine ishyire mu mugongo w'abadefensi batatu. Yaranditswe ryari? Ibintu ndumva ari ibintu bisanzwe. Naze mvuga se nari ndirete wanjye kuva numva ngo ari umwataka witwa Harande waciye ibintu avugwa n'umusinya witwa Regis wo Harande twaramubonye. Ko yaritebe yaraza gutyo. None se si umwataka wavuze se? Yaciye ibintu. Ko rero bamwandika mu kinyamakuru gutyo na nyine yaranabaye transfer ntabwo ari ibyo bihuhu. Ntabwo ari ibyo bihuhu. Ntabwo ari ibintu bizasya. Ndika. Yemete n'ubwoje njye wandi kugendera kuri uyu ngu nyine kuri aba ngaba bayavuze uko mwabihakanye njye bize twubahe suruza za nimani kuko twabivuze n'ona de bayavuze kuko tutabivuguruza twemere ya yabo twemere ya 60 akwiye 60 okay miliyoni 110 z'amafaranga y'u Rwanda izo zose zirakwiye ntabyemera ariko kumwe ngo 200 ngo 150 by'idolari miliyoni 100 ibyamayero kumukinyi wari jarafa impamvu ntabyemera jewe nuko nzi ko umukinyi w'imyaka 23 wo muri Senegal atasohokayo kuri ayo mafaranga keretse umukinyi udafite ikipe imushaka kandi uyu nkurikije amakuru nasomye afite amakipe yamushaka amakuru asomye urumva n'ibinyamakuru byo muri Senegal byayanditse ayo makuru ayemera ariko ibyo muri Senegal byanditse amafaranga yaguzwe ntabwo byemera bivuze ngo ari ibyo ushobora twakubakisa wemera ibyo binyamakuru byo muri Senegal byanditse ko yashakwaga ntiwemere ibinyamakuru byo muri Senegal byavuze ko yaguzwe twe tuvuga ko akwiye ariko nabyemeye okay it's fine naho de bavuye ubundi sinzi so APR irimo irashaka abakinnyi bakomeye kuri buri myanya kandi beza hitwa umuhanga cyane hitwa dusanzwe tujya uretse ko ibyo byanabaho uretse ko no kuvuga ngo bitandukanye rero uretse ko twahangaje agafropinga ntabwo twapasi mugiranye n'igihuha none cyutabaye ukagiranye bitagereranye aka kanya kuba ni nkuko kuba donc ushobora kuba uri no mu ikipe y'umwaka uzindi turaziretse ntacyo kuvugwa mizi ariko kandi yavuze ko nandi nshya ihari idasanzwe nuvuga ngo aka kanya kuba wenda tuvuge twarapanze nk'ikipe tuvuga ngo Jay Polly niwe nimero kabiri si bivuze ko ariwe nimero kabiri henze ahubwo iri fodi nuko ujya kumugura urareba ngo standard ya Jepol ni iyihe yagize saison nziza ari no mu ikipe ya saison ari kuri yo poste yasangana te urumva yego na mucuruza se kuko abakipe yacu agomba anabyibuke atangire kwinjira mu buryo bwo kuzanatekereza imicururize ujye uzana umuntu n'umugurisha mu menshi nakura buri abarundi ari ikintu bo bagezeho nubwo ntabemera ku mupira cyane ariko atirisi ikintu kitwa gucuruza bakigezemo mbere cyane bareba ikintu kitwa isoko mbere y'ibindi byose kuko biroje hari abakinnyi bari kuza no mu Rwanda bashobora kuba barushwa n'abanyarwanda ariko bakazaba bakaba bari kugurwa menshi hano muri basitse niyo mpamvu nkubwira ngo ikiza kirimo no kwiyo scouting yakozwe abantu bakajya kubirebera bakareba standard yabo nubwo buriya nanone standard ikindi kintu gikonta buriya ushobora kureba umuntu bitewe n'aho ari gukina kubona standard yararenze nkubu dushobora kujya gukina match y'abanyamakuru donc kuba wabona wenda nkadukuza ari igitangaza ntabwo bivuze ngo arabuze kwite gufasha muri deuxième division donc kuba waramubonye muri championnat Senegal c'est bon ni championnat itari mbi
ariko nino champion y'umurengera nicyo kintu twa turiwe turiwe no standard y'umukenyi ni iyihe ariko niba twabonye ko ashobora no kuza ukatumurisha muri kino imbere mu gihugu iwabo niba twabonye ko 17 muri 20 bangaye bahamagaye bose bagiye burayi ubushize champion ni formation ni ko kandi yatubwiye batwungana mu nyamakuru mwe ko ari equipe ya ndatwe gikombe ni mu 2017 ni muri 2020 ntagari U23 ntagari cyane ntagari equipe ya cyane ariko cyo nemeza cyo uhakana ko Senegal atari igihugu cy'umupira ukaze ndetse cyane ni igihugu cy'amatalenta ni igihugu cy'amatalenta ariko kirebe na champion zo champion birasanzwe pe champion irasanzwe ni bisanzwe koko iminsi birose muduha umukimwe gusa kitsinde bashaka ko tubabyara tukaze namo nabandi twavuze ko tuzaba hanye nabakinyi bamaze gusinya yewe ubundi mpira cyakora uko mukuru yasinyishije umukinyi wundi urenze bari akandi batasinye ep ikayitwa ariko uteza nk'iki kintu reje asigana no bayi gasopo nduko ngo ni 150 mujye uzayi hano ubundi nta kizahinduka ariko bazatanga byibuze urumva reje icyo nkubwira barakubwiye bati nka peri igihe nk'umuri yanga ifashe nka pakomezo zo cyangwa se tuvuye uyu mutipe mu kaseri wabo w'umugande nubwo kuzi ukamuza n'undi muntu umukinyamaze ni miliyoni 100 umukinyamaze kumenyekana umukinyamaze kumenyekana weramaze ibyiza wa detectinga iyo umukinyi wa detection no bya ntagi guhenda reje atakaze cyane detection ntagi guhenda biba nka kuno ikipe ya ntuzo ya Brighton yagikagwa Moses Caicedo miliyoni 4 detection kuba mu nyina afite tala hanyuma kumugurisha bakamugurisha miliyoni kuko yagaragaye already United yamenye uyu mutipe mbere bamubwiye na Valencia wabo muri Equate muri Equate barambwiye tano umwana w'umukaseri bita Caicedo mwamugura United yanga kumugura bitewe na scouting system yabo barabati ntabwo ari umustari wenda tuzamubona yamaze ku umustari Brighton araza cha mu Butaliyani gihe gito Brighton imugura amafaranga aciritse imugura miliyoni 120 zirenga Savedrike suko atari wa Caicedo ahubwo impamvu Caicedo yamari miliyoni 100 nuko ari umukinyi wamaze kujya muri equipe wamaze kubona ubushobozi bwe Enzo the same case sibyo Enzo amakipe menshi yanze kumugura muvana muri River Plate aje gukina muri Benfica n'ikindi gikombe cy'Serie titulaire profile irazamuka ajya kuri miliyoni 120 nico kizamura umukinyi ari Jarafa rero ni ikipe wenda ikomeye je ikipe ya kabiri muri championa yabo uri kureba standing yaka kanya ari zo bitazadi uburatsi gatari yanyuma yitwa Diambars igiye kumanuka niyo yareze ba Lazio mane yareze bande aka kanya tuvuge rero kore ko igihugu cyo reka tuvuge nk'urugero nk'ubu tuvuga ati wenda tugiye kuvuga ngo ngiye kugura nk'umukinyi bawe atari mere jour ikipe ya Musanze ndetse twa Patrick Nijinama cyo medite twose twemera ikipe ntibe gatatu muri championa ako ntikimana umukinyi imyaka yose niwe sugira ngo imyaka yose si niyihe deje ico gihe tujye tuvuga ngo Patrick ageza gaciro ka miliyoni 100 cyase ne umudetere wa mbere henze mu Rwanda kuko ari mu ikipe ya Musanze yabaye ya gatatu bidasanzwe kandi asho no kuza mu ikipe ya sezo kuri izo mpamvu no iri fano kwicara kuri gahereza n'umuntu imyaka ibiri ari cyo bita makuru atari season imihereza umuntu imyaka ibiri atapfumagarwaho muri nationale uti kandi yabaye wa gatatu dufate championa n'urugero Valeri nta kibazo ibyo bano sarabifite Valeri uzi ko uno mukinyi nibwo kivano muri formation urebe iyo intuze ya academy cyangwa imyaka 23 yego nyine bwo kinyi sezo ira isezo niyo ya mbere yarakinye kandi yari kitire ibyo bintu siko hari onezima vi musanze ntiyari afite ikora pa muri national onezima yagiye sejya muri kigali muri police Izo muri police ko rega umukinyi cyo bude twishyizemo ko umukinyi oya sinago twavuze ko ari mubi mwa ahubwo standard cyo standard ye ira matching n'aya mafaranga ni ukigaragara nta kumwe nemeye ko yantu matchinga niba abakinyi ba Senegal bakunze kujya mu bihugu byateye imbere ndamya nta jidikanye ko umukinyi ukiri muto ukomoka muri Senegal ubwabyo ni isoko riba ariko rejeje ariko ubwo ko umukinyi wa Senegal yabonye ofreza muri za Nice na Metz akayanga uretse nico vuga yabonye ofreza yabonye ofreza afarira bacha muri Maroc muri Tunisie ashobora gukina umwaka umwe apereka cyangwa ni ibiri niyaba mubi erega nta n'uwagaye umukinyi nta n'uwagaye umukinyi ifo yo kureba ngo none se nakubwiye ngo ushaka umudefenseur ukazi uwari we wese miliyoni 200 ya udashyizeho amafaranga ntabwo yaza oya nje icyo ni kimwe bira binyamakuru byo muri Senegal bifite amakuru byatangaza amakuru nayo amafaranga apera muguze rwose nk'abantu bazina by'umupira byaba ari byo ntacyo bitwaye nk'umuntu uturuka mu gihugu cy'umupira nk'umuntu ufite tala ufite nyine icyo kintu cyo cyangwa miliyoni 100 rwose z'amafaranga y'urwanda miliyoni 100 ariko ni muzigeza muri 250 ntabwo bishoboka pe transferi handi zaba zivugwa gusa tubibutsa ko turi kumwe n'abafatanyikorwa bacu barimo Esperanza mu hotel hariya uzamutse Rwanda kamabuye k'igikondo muhagere mwifate neza rwose cyane ifunguro wakora komande wasokana n'abantu bawe
murero ni barabayiro ukayirebera yo bashyize ama screen mashyashya meza cyane kabisa hakidahari rwose esperanza hamagara izi nimero niba ushaka kwadoringarije 0785571 gatanu bose esperanza yeye 71 ngo ntiyemera magnifique kubera ni kwe muradi bati nyabwo rero na nimero ntibayumva 0785571 dushimira nzuri n'urubuga abantu bagurira hamazu ibibanza cyangwa bagurishirizaho none ukagura cyangwa ukagurisha nta mukomisiyoni ruje kwitambika ngabahendesha abantu nzuri akadomo aranawa turacyari kumwe na radiant yacu no zibabwira uburyo umuntu asevingamo amafaranga wakamagaye 18 10 niba utabyumva neza ariko umuntu wageze muri radiant yacu ntavamo aba yafatishirizeho kuko n'amafaranga agenda ashyiramo buri munsi hari icyo bimufasha 18 10 nimero yabo nibutse abantu bakeneye za kizimyamwoto parent solution advance na za mashine zivanga nk'amarangi mashine z'electrical z'electric zira zivanga nk'ibintu nk'amarangi urumva kuyavanga nka kaburimbo n'urugero wayivanga ute hanyuma mashine zabugenewe akawunga tone wayicumba ute bisaba izo mashine zibikora cyane niyo zira za kizimyamwoto kuva ku gatoya kugeza kunini ni parent solution hardware limited uzaba basa ehe babano kukinamba ugiye nko nka itexirwa ubu muhanda ugira hano bita kwisano plaza ukabaza ngo kuri parent solution nini hari igaragaza n'abantu bagabo cyane muri handball ntago tubigarukaho muri weekend bazakina playoffs muri handball championat birarangira bagafatane ya mbere nabonye police ziyoboye police yaratsinze yatsinza peri rushije itego kimwe 28 kuri 23 ubwo rero yo na police polisi nyine na APR ese kigoma na kigoma na gicumbi zizahura muri kare da seneko ubwo ya mbere hura ni ya kane ya kabiri gahura ni ya gatatu ubwo APR polisi zahura na kigoma n'ubundi APR na polisi hari probability nini ko zongera zigahura kuri finale kuri muri weekend ku cyumweru gicumbi yasubiye inyuma ku buryo itakora akazi inyuma bakinyi benshi bawe polisi yarabatwaye nabonye yarabatwaye bakinyi bane gicumbi zagize na senyuke niho bigana rwose ntaga karere se kuri kwikigikira se kare ka gicumbi karavumwe niko navuga mu bijyanye no no gushyigikira muri sport ibikorwa bya meye uriho nta ni wa wundi wa mbere wa wundi wa manuye gicumbi yagiye gukorera ku ntari Musanze eh ko bikaze uzagenda ugaho ni muri nabonye ko nababira bakora bishingiye ikipe birakora afite ikipe yitwa niba ari Jagwa mu cyiciro cya gatatu ariko ifite izina ry'igitsimba ibahe barizwe mu cyiciro iba mu cya gatatu troisième division ni Jagwa ni nzamubaza neza ariko ni izina ry'igikoko kandi kiri muri rwego rw'ama kitari intare muzimeze nk'ubwoko bw'ingwe n'ibindi bijya gusa nabyo yes mujye kota muri zone fitness n'ahantu hari sauna nziza cyane ara kuri feruje yo kwa gasasira mu mujyi sauna ifite isuku kurusha izindi zose zo muri iki gihe mu Rwanda kabisa irayoboye kuri feruje zo kwa gasasira bakora amasaha yose guhasa tatatu za mu gitondo ko nta zindi transfer ziri kuvugwa se eh ahubwo yaduhereza ya Richard update ya minota 4 kare ahubwo ndi kubona abantu kumbaza ku bingo ku bintu by'amakuru ari kuvuga ku bakuru ku bakinyi bari mu biganiro ngo na Rayon Sport ano ngo ba Foste ba Emery ba Senge nabandi kabakabaye bivuga ko bashaka gufata mu mwereko byo birahari biravuga kabakabaye kabakabaye nodo inde Foste na Emery Yox. Oya umwe muri bo akaza gukina na mitima. Baracyakina sahubwo. Foste yabaga muri Iraq. Muri Iraq. Ariko yaraje ndamuna yarafite imvune yarakize se. Oya ariko mero kari Foste ameze neza icyo gihe hariyo. Ariko nantu yaje kugira imvune aragaruka. Emeriwe ya ntabwo yakenaga muri Gor Mahia. Bari gatamagabo mutoza sinzi impamvu atumenye ntabwo. Bara muri rizinze. Emeri bara muri rizinze muri Gor Mahia. Bara muri kuye. Baba imeri hari gibazagenda baritaringe bwo. Ibyo ariko ntago birangira ahubwo ku makuru hari ubwo turaza gushaka amakuru bavuga ko Foste byaba Foste ya yagerekezamo biravuje na mitima bawutera. Biravuga ko biravuga ko ikipe ya Lyon Sport mutoza ashaka kuri mu nzira. Emmanuel yagarutse igicumbi. Mera gano ni mvuno y'inkubashije. Niba mvuje kintu nayo inkubashije. Ari ngwaje wa muntu yarambaga ngagiye kuna. Ari yakwigaragaje. Urumva. Ikintu gisekeje. Iki ni ikipe y'igihugu. Ni ikipe ya kaminuza muri handball. Uwo mukina arawuzi aranawe yasanze gicumbi twari bikombe meya ni kubita gashyi agire abafashe gicumbi ni yarifite handball imeze neza yarifite ikipe mupira w'amaguru abaturage ba gicumbi bakeneye kongera gususuruka wari ukomoje ku cyemeye
nkomoje mvuga nti tujye gushaka makuru neza biravuga ko ari umutoza ushobora kumvikanya n'ikipe ya Lyon Sport aho ushobora no kuza mu minsi yavuye niba atari Robertinho muri iyi minsi ntaga ari Robertinho ko nabonye indege akaba yaza inyarugenge ariko nkubaye isubiza ya urushungu ko yango ya Plains ndabura yarashaje oya ndabwizuka eh yarashaje simbona kunda guhora muri equipe nationale ariko nta gifa kuheka ikipe wenyine ubuse yamanyanga yatangije niyaza akayakora akazibirandura uko yavuye i Kigali se ntabyeze bamufungira hano agarutse yavuye i Kigali nabise gusara w'uruhubwo namugira nka directeur technique aka arabyumva ibintu byose erega no kamenya muri aho ntabwo wakora amanyanga utazi umupira mu manyanga y'umupira ibishoboka buri yo ntakora amayeri mu mupira nuko babawuzi bazi aho bayakoranye ndaburu na areyo bashaka no ubwo leta dino bashaka no kugarura abafana nazanira wo rushunga mu gire direct nanye kandi nje ndikuvuga araburu namugarure ahubwo ashyira umutoza nyine ubona baba foma cyo kandi naburu yakuzanira abandi babakongo mana ndana no nikivuga bakiri bato bajyana na match simuvandimwe Masuda sigaye abaheme Masuda icuma ryo kufa yakwiruka muri kajya muri Tanzania bikanga nabwo yaranze akiya Nibyo reka tuzagaruka ejo rero minota tugendanye tuzagaruka ejo ubwo byaringa ubwo tugaruka cyane cyane nabanza tubwira ariko marakana hari iki abantu bahagera kureba marakana abantu mukanya turaje twikoze hari ya tujye kwamamaza ku murenge hari ya mu miduha kandi musaza ariyo nubundi desha yageze yo bavaye ubwo bahita baza tubakire tabwiye tutubye rimeze neza mu itare gukanda hiyo kugera igikomwe ku munsi nyirizina Rokenze abantu bari kuva ngo bize kudutekerezaho ku gikoni cyane abantu bari kuva mu iduha siko bitaje bamanukiye hano mu Marakana ntacyo muri butuburane mu Marakana Marakana iba hano hatuye na n'abamethodist igikoni hepfo ya Rivu yaho hepfo ya Merezi ya mbere ubwo rusengero ruteganye no ganda kamabuye kinjira muri karitsi winjemo metero 20 ukabugeraho bita Marakana Nese mutara mari hehe Cyprien ariko toreta tumuhamagara ari hehe musaza aba mbe mu kecu ya hahoze ejo araha oya yaje mu gitondo ari genda iri joro kandi yavuze ko ashaka guhigusezera ku bataramo marakana bashaka ba delivery kuri ruya rukwavu ruryoshye kuri ya fi y'umuceri inkoko y'umuceri nyamacumi umuceri nyamacumi ifi inkoko bikira kito hamagara 0782 6262 ariko wajye baducurukuramo 7 3 tuba bagacuritse ko ari ukugira ngo abantu batamenyekana wese ko wiyerekanye ariko DJ Adams Abubakar mu egera mikoro ngo bazakana marakana wari wahagera nta nubwo ari rimwe oya ndarahagera marakana cyashya urayimuse cyashya nago ndahagera ariko kuhakora bazashyira na ite club ya danje no se mwayishizemo ndavuga ndi kwakoreraga ruguru barimo kuhubaka nko mu minsi 10 wewe utubwire urashyira net club ya danger izaba ariyo ya mbere mu gihugu urumva hari abantu bageraga gutya cyera bakumbiza Cadillac naye hose erega hari ahantu ushashaka nk'ubwo ushobora kuzenguruka gikombe yose ukabura ariko nkeneye ko DJ Adams azaza kandi Abubakar mu kwanza kabaheza imiziki mikeya zaza mbaheze umuntu witwa Axel Rugangura akwemera kuri umuntu yamenyekuri na ite club ya umuntu wawe yari mu rugaya masaha yatavuga ati the range of jams ariko nundi utayishize wa chico tomato muze kwishyira mu ifunguro ubundi muze kurenzaho ka bavaria mu bavaria muminina bavaria sanza ko ubundi ntabwo ntanzoga ibirimo ahubwo bavaria biteranya inzoga niya bituma 8 n'ibice bitandatu mu irangura impamagara 0782 5 325 iyo ni bavaria tunashimira abantu radiant yacu ni benshi kabisa bakomeze bizigamire Mwese bari bande kugura imyenda yo kujyanye na ni campaign turimo yo kwamamaza kwa Karenzi kuri SK Sports Center kuri UTC. Hamagara iyi nimero yo yohereza abantu bari kuyaka cyane imbere yo kuba muri SK Sports Center kwa Karenzi. 0783. 83. Bayanditse? Yego. 49. 806. Okay. Okay. Mwakoze cyane. Better with Fine FM, the radio of your choice. Feel better with Fine FM, the radio of your choice. Feel better with Fine FM, the radio of your choice. The only drum you can love with DJ Adams.